Banyita Rocky, abanzi ntago bangereranya, abamenye ntago banshidikanyaho. Wabonye filime nyinshi, buri uko nkuza nuko dutangiye filime yacu. Hey! Fungura amaso wa muginga we! Ni abana babiri, ni umwana bari gukubita abandi batatu b'abanyeshuri. Yerle bir oldunuz mu? Wari wakubitwa cyane? Hayatınızın herhangi bir döneminde Wari wisanga ahantu bano bakobwa bari? oldunuz mu? Kubitwa gutya? Yoksa siz Cyangwa se basi sen miydiniz? Çoğunluktan biri. Umwe mu bandi benshi bakaba bahagaze bakurebera uri gukubitwa, nta kintu babikoraho, urebe filime. Sadece izleyen. Barebera gusa. Yapmadan seyirci kalan. Abandi bicaye bakumwaza uri gukubitwa, nta kintu bakora, urebe filime. Ni ikigo cy'amashuri dutangiriyemo. Hari umwana waje, dore abandi bana biga segonderi, imodoka bagendamo, ukamenya ko iki kigo bya bigo byo mu bakapu. Hey! Ubonye abana amamodoka bazamo, dore mu modoka ari mu kigo, dore amatelefone bitaba, ibigo birarutana. Hinga iyo umuntu arangije kaminuza mu kigo cyiyubashye bavuga ko ari graduation yakoze, yaba ari muri bwa bukaminuza mwe mwigamo ngo bavuga ko ngo ni umunsi bambayeho bambaye do. Abana barakubita abandi bakabanyuzura, babafata amavideo bayohereza abandi, bakareberera bagaseka, ntihagire ikintu bakora. Peki. Basi se murishimye iyo turi gukubitwa mureberera? Ni umwana uri kubaza. Hano hari undi uhicaye, ndagira ngo urebe abo bana bose neza amasura, hatagira isura igucika. Medim. Hari uwaje uvuga ati: "Njye ntabwo nishimye ubwo nabonaga bakubita abandi bana." We murebe, dore dududu uyu yaje hano ni umwana w'umukobwa. Düşenlerdenim. Kuko nanjye ndi umwe muri abo bana bagiye bakubitwa inshuro nyinshi. Ne yapıyorsun? Mundekure ariko! Baramufata. Dedim sana. Murakora ibiki? Nyagasani, mumuzirika. Bıraksana. Baramuzirika. Urebe filime nuko tuyitangiye mu kigo cy'amashuri. Canımı acıttı da. Muri kumbabaza! Nyagasani, ni abanyeshuri mu kigo cy'amashuri, izuba riva. Önce kraliçenin soytarıları gelir yanınıza. Sizi sırtınızdan vurup eğlenirler. Hari bamwe bita ngo ni inshuti z'uwiyita umwamikazi, baza bakagukubita, ubundi ugasebera mu kigo ahantu hose. Hor gören bakışlarıyla Iyo beretse none intege nke zawe, nibwo bakomeza kugukubita, bagukubita bavuga ati: "Uriya ni umudage twaramufatishije." Do yameze nk'aho ari we bosi. Sonra sahneye kraliçe girer. Iyo abapampe b'umwamikazi bamaze gukubita, umwamikazi araza akakubaza. Bize neden yapıyorsunuz? Ariko ukibaza ati: "Kuki munkora ibi?" Abandi baragukubita batumwe n'umwamikazi w'iki kigo, umwamikazi akaza nyuma akubaza wagwana. Urabona umwamikazi ariko mu kigo ni abana bato bose. Dore undi mwana bari kunyuzura, bamukubita bamusebye imbere y'ikigo. Hey! Ko kanya mu idirishya yeah! Intebe yamanutse muri etaje muri filime, wa mwana bakiri kumunyuzura. Nakubwiye ngo we hama hamwe, ubundi nkwereke ukuntu nikorera utuntu twanjye. Ya magambo asobanuye iki ko yanditse mu kirimi ntazi? Handitseho ngo: "Subira aho wavuye wanzererezi we, cyangwa wambobokazi we, subira aho wavuye, subira mu mwobo waturutsemo." Niyo magambo umukobwa bamunyuzuye bamwandikira ku ntebe bayimanura muri etaje. Oysa Ibisubizo byari byoroshye. der. Yetmez mi? Diğerleri de susar. O zaman Barangubitaga abandi bagaceceka. yolculukta yapayalnızsınız. Iyo umaze kumenya rero kuri wenyine muri urwo rugendo rwo guhangana n'aba bantu batakwitayeho, kubitwa bakureba, bari kumubwira ngo nasubire aho yaturutse. Uyu mukobwa yavuye haza muri iki kigo, ndagira ngo urebe filime. İki seçeneğiniz kalmıştır. Ya onun Iyo umaze kubona ko ari we wenyine rero bari kugukubita abandi bose bareberera, ngo ufite amahitamo abiri: gibi kaderini kabullenmiş bir korkak gibi kubaho nk'ikigwari cyemera ibyo bagikorera bakagukubita, onların kurallarıyla oynayıp kendiniz olarak hayat cyangwa se kwigira nk'aho uri umunyantege nyinshi, ugakomeza ubereka ko ibyo bagukora byose weho ibyo urimo ubikomeje. Njye nahisemo icyo cya kabiri, kubaho nkomeye nkabereka intege nke zanjye, bagakubita bakagira gute ariko nkabereka. Biliyorum. Kalkmayı da öğreneceğim. Nize kugwa, ngomba kubereka noneho ko nanakwiga guhagarara. Boyun eğmeyeceğim. Ntabwo bano bantu banyuzura bazansubiza hasi, cyangwa se bano banyarugomo, ngomba guhagarara ngashikama. Ni umwana w'umukobwa uvuga. Ese uyu mukobwa kuki mu kigo hose bamwanga, bari kuvuga ngo nasubire aho yaturutse, bamunyuzura abandi baribirira, bamuraburiza? Bamubwira ngo nasubire aho yaturutse. Nuko dutangiye filime yacu, yaturutse rero aza muri iki kigo. Bagusubiza inyuma amezi 6 ashize. Uriya mukobwa mbere yuko ajya muri kiriya kigo byari bimeze bite? Urebe filime tuvera, tugaruke mu gakaritsiye. Ubona ko ari ka gakaritsiye k'abantu bakiri mu nzira y'amajyambere, bakinira football ku muhanda. Abana bo mu ngagare bashyira imodoka bakabajyana ahantu ku bibuga byiza. Abangaba ni uku bahererekanya. Ubona ko ari karitsiye, ni umudugudu utifashije. Utangira agafilime mu Gatsata. Hano wari uri kuririmba ati Leila ni umwana w'umukobwa. Oh. N'abana b'abakobwa bera mu gakaritsiye kitwa Shawuri Yako. Bwa bukaritsiye uba usanga rwose ikintu cyitwa amafaranga ari imboneka rimwe, barya inyama kuri Bonane na Noheli. Yeah. Muri karitsiye dutangire mu filime. Yansa bir mucize, çok zor anlatsan derdimi, yok yok düş. Yewe sinjye ntago ndya inyama, reka reka. Arada bir geliyorlar üzerime. Twe turya ibyatsi. En güzelini sana, dünya bir yana. Inyama nizo navuye mu rugo mpunga njya kwibana, nsigaye ndya ibyatsi gusa, ntago narya inyama. Inkoni nakubiswe ni nyinshi ngo marize inyama, ntago nazisubira. Leyla. Nagiye kwibanira hakurino. Leyla. Sura ukabona ntazo uhabonye rero, ntuzagire ngo ni ubukene si. Çok zor. Do. Leyla. Hakurino n'abana b'abanyeshuri bambaye inifomo, buriya baba bahaza imvange ya ba mama wabo. Do, biriya babyita umurengwe, biriya babyita umwijogonyoro. Abana bahaze imvange Sana Mecnun. y'agatunambwene, bari kwikaraga hakurino. Beni sev. Bimeze bite? Leyla. Leyla. Hadi hadi. Umwe yitwa Leyla. Leyla, tugenda. Umwe n'umwe muri ba bakobwa dutangiye banyuzura, bagusubije inyuma bakwereke mbere yuko ajya muri kiriya kigo byari bimeze bite. Kaldık. Hadi ne oldu? Twakererewe, tugende. Iyi ni episode ya mbere. Peki okulumuz? Ishuri ntaho rigiye kujya rega. Muhtar benim evlam. Reka twiririmbire Leyla. Leyla. Akomeza aririmba, ni Leyla. Sen nereden buldun bu okulun sweatshirtünü? We kwambaye umupira w'ikigo gihenze, uyu mupira wo kuyi sasa uyu nguyu ikigo twatangiriyeho gihenze. Bano bari kubyina, uyu yagiye kubona umuntu mugenzi we yambaye umupira w'ikigo gihenze, cya kigo cy'abana bo mu bakire, kandi bano bigaga muri 9 years. Ay ama çok güzel değil mi? Uyu mupira si mwiza? Hayaller gerçek kolejinde oku. Nanjye nari mfite inzozi zo kuziga muri Gerisek College. Gerçekler ancak sweatshirt'ünü giyebilir. Ariko basi reka njye nambara umupira waho nubwo ntahiga. Hadi. Twakererewe, tugende. Saçmaladın. Mbega ni uko waba wambaye umupira wo mu kigo cy'abakire ariko wiga mu kago k'amafuti. Urebe ni Leila. Hoş bir de Abana bibera ahantu mu kigo, mu bigira mu kigo kiraho cy'amafuti, bafashe inzira ngo bajye kwiga. Tutma. Ni babiri. Tutma. Altı üstü okul işte. Ishuri riba ari ishuri wana. Zengin. O havalı kızların gittiği sıra. Umva, uyu mupira nambaye abantu bigayo ni abakire bo, ntabwo ari ikigo nk'iki cyacu gisanzwe. Nesi var? None se aho twiga habaye iki? Zaten bir şey yok bizim okulda. Ishuri ryacu nta kintu na kimwe bafite, ni abakene. İşte. Mbega ikigo kibi twigaho. Bakalım. Ni abana bari kugenda bagereranya ikigo bigaho n'ikirenze. Sadelik iyidir. Njye mba numva ko ubuzima busanzwe bworoheje ari byo byiza. Fakir felsefesi yapmayalım lütfen. Bak kızım bak. Reka tugabanye izo filozofi zishyigikira ubukene bwawe, uvuga ngo kubaho byoroheje ngo nabyo ni sawa. Mbega uyu mwana ni umwana w'umukobwa unyurwa. Konuşuyorsun. Biriyle ya. konuş. Ari kwandikira n'andi bakira wari waje. Bekiri, uradukanze wa muginga. Kiba cyita Bekiri. Kopardın. Şuraya bak sen Urankanze wa muginga we. diyoruz ya Allah'ım yarabbim. Sen dur dur. Do. Yine kaçak mı oldun? Gelmeyecek misin okula? Ekim Allah Ntabwo uza ku ishuri. bitti sen. Ekim, wa mukobwa twatangiye banyuzura mwita Ekim. Haydi görüşürüz. Urebe. İyi Ya, ni abana bo muri karitsiye biture mu gakaritsiye bita Shauri Yako. Tuvuye hariya hari uwambaye masike utwaye imodoka. Bariya bana uko bari mu nzira bagenda muri iyo karitsiye, hari undi muntu utwaye imodoka kandi wambaye masike. Mu modoka yesitayemo kamera igenda ikurura amashusho ye. Urebe filime, umugabo aza avuza amahoro, ari ku muvuduko mwinshi, yambaye masike. Urebe filime wagwan ya kuri agenda mu modoka ye harimo kamera. Hari uwo bari kuvugana wanditseho ngo Ziya, yambaye écouteurs. Daha fazla hızlı. Harabura iminota 3, reka nihute cyane. Bisa nkaho utwaye imodoka bari kumubwira ngo niyihute, asigaranye iminota 3. Ari kwihuta ajya hehe? Nakubwiye ngo filime zanjye bitangira wenda ufite impunya, ariko mumaze kubimenya, ntabwo ndi baba ubu uri busobanukirwe uko filime bayikinnye. Ben sizin öğretmeninizim. Bana böyle davranamazsın. Nakoze ibyo mwambwiye byose, ndi umwarimu wanyu. Nyagasani, utwaye imodoka ngo ni umwarimu. Hey, hariya niko bavuze ra. Urebe umugabo ari kwihuta cyane, wumva amagambo yavuze, utagira ijambo na rimwe wibagirwa uyu mugabo ari kuvuga uri muri iyi modoka. Wumva amagambo, wumve birahagije. Her şeyi yaptım. Ben sizin öğretmeninizim. Nakoze ibyo mwambwiye byose, kandi mwibuke ko ndi mwarimu wanyu, ntabwo muba mukwiye kumfata nabi gutya. Bivuze ngo. Abantu ari kubwira, abantu iyo ubabwiye ngo uri umwarimu wabo, baba ari abanyeshuri bawe. Hey! Umugabo bamuteze kamera mu modoka zigenda zigaragaza amashusho y'aho ari kujya. Bilgisayarınız değilim sizin. Umva, njye ntabwo ndi imashini yanyu mutegeke uko mushaka. Ndabikora ariko mwinegeka cyane. Ari mu modoka, ari kugenda. Kuki ifoto yihise muhereza hano muri telefone? Urebe, hari ibyo yamwohereje muri telefone. Allah kahretsin. Sike ari muri telefone. 2 dakikam var. Nsigaranye iminota 2 yonyine. Yapabilirim. Ndahagerera igihe, ndahagerera igihe. Abari kureba uyu mugabo uri mu modoka bari gutuma ngo niyihute aho agiye, ngo ni umwarimu wabo. Ukuntu bari kumureba, bari kumurebera ku mamashini yabo bipowe. Uri kumubwira yitwa, handitseho ngo Ziya. Dore ba bana bari hakurya. Diyorsun sen? Bir şey karış. Hakurya reyeri uri mu biki? Saçmalama. Nta kintu ndimo. Ekimu message rero, akomeje kwakira utumesaje akaduhisha. Ekimu, yereka umuntu muri kwandikirana. Ntawe, ntawe. Birisiyle konuşuyorsun sen. Bak Hari umuntu muri kuvugana. Uyu mwana ni abana biga mu kigo cy'abakene. Umwe mucapura telefone arirukanka. Sen nasıl bilirsin ki benden bunu gizliyorsun? Ninde muntu usigaye umisha? Bimeze biti? Benden bunu Mpereza telefone yanjye. Ntabwo nakumva kuri kumisha umuntu. Urebe, biga mu kigo cy'abakene, ariko umwe yambaye umupira wo mu kigo cy'abakire, cya kigo twatangiriyemo. Ni Ekimu, bakina hano umupira mu muhanda. We mwambuye telefone. Ben bir şey söyleyebilir miyim? Ni Ekimu. Ekimu yambuye telefone Leyla. Madem hadi bak. Ndashaka kureba uwo muntu. Amukubita akantu. Ekim görmedim. Yüzümü çizdi. Wa muginga, urambaze ku isura. Bir su tutalım. Bir bak. Mbabarira, mbabarira, mbabarira. Bakma ne olur. Do yo, uyu ni Leila. Uyu ava mu muhanda ajya hakurya iriya. Tamam, çok istiyorsan. Saa telefone yari mbuyisha hamwe n'uyinyambure. Vayifate. Ananda kabahat. Ver telefonumu. Uyu avayo. Ha! Ha! Cyambuka umuhanda, wa mugabo wari uri ku muvuduko bari kubwira ngo niyihute, yaramwambaye, yaramwambaye. Kimara kumwambara, bariya hano babirebaga bahita bazimya mu mashini yabo, bahita bazimya amashini y'iyo telefone iramujabuka. Uyu ni wa mwana twatangiranye amezi 6 mbere yuko bino biba, ari mu kigo cy'amashuri muri ya karitsiye bita Shawuri Yako. Buriya iyo bakugonze urukweto rukavamo, amahirwe menshi buri buce n'ishene. Leyira baramugonze, Leyira baramugonze. Bimeze bite? Yambaye umupira wo muri cya kigo twabonye cyo mu ngagari, kandi we bavuga ngo uyu mupira wo ko twiga mu kigo cy'abakene. He! Umugonze dore nguyu yambaye masike. He! Ibaze kandi bisa nkaho hari abantu bamubwira ngo niyihute. Yarahindukiye, yambaye masike, ahita acaho, ahita acaho. Leila muri karitsiye barahuruye, bamugongeye mu Gatsata. Urabizi ujya gutabara, reka nkwereke wagwane. Umwe mu baturanyi avayo, uyu ni umwe mu baturanyi avayo, yinjira mu kimodoka cye, akurikira umuntu ugonze akirukanka. Leyla. Leila, Leila baramugonze. Yese afata ikimodoka gicuruza imyaka, yirukankana umugingo ugonze abantu akiruka. He! Rebe muri karitsiye yabo Shawuri Yako katururi. Ambulans. Ambulans arayın. Muhamagara ambulance. Leyla. Leila. Tamam, sakin sakin sakin. Muhamagara ambulance. Hey! Dutangiye umwana w'umukobwa bita Ekimu bari kumunyuzura, bahita badusubiza inyuma amezi 6 ukuntu byatangiye. Byatangiye mushuti we bamugonga. Tubibonye, nakubwiye ngo turaza gusomanukirwa. Şerefsiz, haysiyetsiz, kitapsız. Mahallemizi Wa muginga we, uragonga umukobwa wo muri karitsiye mu Gatsata ugashaka kwiruka, nawe uncikira. Gel aşağı. Urabe. Ya karıca. Aragenda amutuka. Sen bizi Abashoferi urabazi nawe. ne kaçacaksın ha? Ntabwo wagonga umwana wo kwivuko kavukire sha, uzancike. Urabe, aramukurikira uriya muginga, ntabwo ancika do. Hey! Agonze kavukire yeah! Baragereka. Nakubwiye ngo wabonye season nyinshi, ibintu ukwiye kuyicikwa. Yirukiye muri cya kigo cyitwa Gerisek College aho yayisaza. Wa muntu ugonze umuntu yinjiye muri cya kigo bita Gerisek College, cya kigo twabonye. Uriya mwana bagonze yari yambaye n'umupira wo muri icyo kigo. Bavuga ati umupira wo mu kigo cy'abana bo mu bakire wawukuye hehe, ko weho wiga muri nanazi zakuno? Ukingura umuryango. Kime diyorsun? Banga gukingura gate. Ben o katil kardeşime vurup kaçtılar. Umwicanyi agonze mushiki wanjye ahungiramo hano, mukingure nyagasani. Açsana lan kapıyı. Okul Banze ko akinjira mu kigo. Aşağı. Ikigo cya du, ikigo cyo mu ngagari. Alo. Halo. Lan beni dinle ben. Munyumve, munyumve. Deme lan bana. Wimbwira ibya biti. İyi, orijinal. Mwese mutonde umurongo hano Gatsata yose, abazana amabuye, abazana imini. Zenginlerin okulu mu? Ntabwo muzi cya kigo cy'ibyana byo mu bakire? Beni dinleyeceksin. Çabuk. Ewana mubangukane n'iyo yo mu Gatsata nimuyisige. Nyagasani, dore uvuye kugonga abantu ahantu ari. Uyu mugabo ntimumwibagirwe isura. Uvuye kugonga abantu yatangiye kugira isereri, aje yambaye masike, agunze abantu avuga ngo uko ndi umwarimu wanyu mwagiye mureka kuntegeka cyane, ko mudakwiye kunkora ibintu nk'ibi. Bivuze ngo ni umwarimu wo muri iki kigo cyo mu ngagari. Umugabo amaze kugonga umwana ameze nabi. Uyu mugabo ni umwarimu. He! Gute hari umugabo uvuye kugonga umuntu nawe ntabwo ameze neza, umutima nturi hamwe. Umugabo yikubise hasi atyo na ya masike ye, nuko yikubise hasi. Akimara kwikubita hasi hari uwinjiye. Ureba akantu ku kandi, dore inkweto niyo. Maze kwinjira atwara ya masike uyu mugabo yari yambaye, ahita yimanukira, yimanukira. Hey! Urebe filime hakurino. Tuvuye kuri uriya uwagonze arapfuye nimba azize iki. Dore wa mukobwa twatangiranye bari kunyuzura, badusubije inyuma ngo turebe ahantu byatangiriye bajya kumunyuzura, birirwa bamubwira ngo nasubire aho yaturutse. Twatangiye nawe ari kwiga muri cya kigo cyo mu bakire, ariko iki gihe amezi 6 ashize yigaga muri Nyanyazi. Yigaga muri Kacapu. Dore nguyu kwa muganga niho bari, ku kigo nderabuzima. Bano nta nubwo bajya mu dupirive, ni ku kigo nderabuzima. Abandi bahise baza kwa muganga. Ekimu, uyu mukobwa yitwa Ekimu. Aramıyorsun ya. Kuki utahise uduhamagara ntudushuti twe two muri hudu? Leyla iyi mi? Reyira ameze neza, rebe Reyira ameze neza. Reyira wifuza kugira imisatsi nk'iy'aba bana b'abakobwa, usubize inyuma publicité natangije ino filime. Abantu bafite imisatsi mibi ipfukagurika, ikura nabi, itaba myinshi, abenda kuzana impara hakiriho agasatsi gake, ayo mavuta gukorera ibintu ku buryo umuntu aba akorera akavuga se uri umumetisi w'umunyarwanda wagwana. Ayo mavuta ibyo bintu arabikora. Ubuhamya bwinshi ndabufite hano, birirwa butanga abona yarangiye. Subiza inyuma, kumbe dore ba banyagatsata bose bahuriye kuri cya kigo cyo mu ngagari. Imodoka yagonze umwana wo mu Gatsata nimutayisora ewana. Kuri cya kigo cy'amashuri bose bahuruye, abacuruzi b'imihanda batangiye no kuhatwika, dore imiriro ewana. Sakin bir. Mutuze, mutuze. Tamam sakin. Polisi yahageze. Sakin olayım sen. Imodoka yahungiyemo hano ku Sakin manywa. olayım mahallenin kızına vur. Gute natuza? Bagonze umwana wo muri karitsiye. Ya bir anlayalım ya. Ne var ne yok. Reka twumve ibyabaye. Anlayıp dinlemeden ya. Ya neyi anlamayıp dinlemeden abi ya? Vurup kaçtılar. Nta kintu dukwiye kumva, bagonze umuntu birukiramo hano. Bere Njye nta kintu numva mwana. Uyu ni umushoferi, nawe uramuzi, no stress. Aç! Aç! Kingura. Al! Ye. Hiçbir şey yok. Subira inyuma. Ne Halil abi, bana Halil malil deme ha, hastayım abi. Mwana wingita umuvandimwe, njye nta n'ikintu nshaka kumva batarakingura hano. Yewe, niyo modoka ntabwo iducika, bameze nk'abamotari binawe ugonga umwe ukabona umujyi wose ukwirutseho. Unamugonze se sha muhushije. Arabayı dediğim gibi hallettiniz mi? Imodoka mwamaze kuyikemura? Imodoka twayikuye mu nzira, n'amashusho y'iriya modoka yinjira n'utwayasibye twayasibye. Onu da. Umwarimu nawe mwamwitayeho, wari utwaye iyo modoka mwamukuye mu nzira? Yego. Nyagasani, numva ubuyobozi bw'ikigo ngo amashusho y'iriya modoka iri guhungira muri iki kigo bayasibye. Umukobwa bagonze ni muzima? Bilmiyorum. Nta makuru dufite. Böyle karışınca hastaneyi aramak aklıma gelmedi. Ben sizin aklınıza. Ibintu byari byakomeye ku buryo twabuze uko duhamagara kwa muganga. Warasaze. Ni abasaza bari muri kino kigo cy'amashuri. Imodoka bamaze kuyihisha, ngo umwarimu bamwitayeho, bamukuye mu nzira, utwaye iriya modoka wagonze umuntu. Serseriyle konuş. Vugana na ziriya nzererezi iyihe? Vugana n'uriya, n'iriya nzererezi, ndabona ariyo yabishyushyemo cyane. Adil'den. Genda umuvugishe mu buryo ari bwumve. Onu ikna edersek diğerleri peşinden gelir. Numwumvisha abandi baraza kumwumvira, kuko ndabona ariwe ufite akavuyo kenshi. Çocuklarımızın da okulun da geleceği buna bağlı. Ahazaza h'abana bacu muri iki kigo bashingiye kuri bino kiri kino kibazo, wumve. Güzel. Bivuze ngo bagomba kugenda bakareba uriya mugabo ngo no stress, babonye ariwe ufite akavuyo, ni nawe waje akurikiye imodoka, ngo nibamara kumwumvisha ngo n'abandi bose arabumvisha. Hey, buriya ntabwo wagenda abantu 100 ngo ubumvishe, ariko kurebamo umuyobozi wabo, iyo mumaze kumufera n'abandi ngo bashobora kumva. Hari ubasha kureba wandi ufite ifugonyo ryinshi. Vayo nta muginga niwe ufite ifugonyo ryinshi koko. Ubuyobozi bw'ikigo buvayo. Icyo tubonye cyo bano ubuyobozi bw'ikigo babifitemo uruhare. Sakin, tamam. Tamam sen. Yeah. Beni dinleyin. Şimdi okul müdürü Fikret Bey bir konuşma yapacak. Uyu ni umuyobozi w'ikigo Fikret. Dinleyin. Mumwumve mutuje agira icyo tubwira. Principal w'ikigo. Halil. Halil. Dinleyelim ya. Reka tumwumve, no stress. Arkadaşlar, Nshuti, acınızı paylaşıyorum. Akababaro mufite nanjye ndakumva. Hem bir mahalleli olarak hem de Abantu mutuye muri karitsiye y'iwanyu n'abari inaha. insanlar karşısında üzülmemek elde değil. Umuntu atababajwe n'ibyabaye yaba ari umusazi rwose. Ibintu byabaye wamugenga gabanya injuga. Orijinal. Ugiye gutugongera umwana mu muduhi kandi bano barihanira leta ijya kuza bakurangije. Üzere Dore imihini bafite bagufashe. Karışan aracın kampüsümüzde Imodoka amakuru dufite yari iri muri iyo mpanuka. Sen bana yalan. Kuvuga ngo yaje kwisha mu kigo cyacu ni ibinyoma. Jya uranyita umunyabinyoma, no stress, nayiboneye yinjira. Tamam. Ben de buharım oldu. Arkadaş Urwo rurimi rwanda rukata nongera kunyita umubeshyi ngo ntabwo imodoka nayibonye yinjira. ediyorum. Ngiye kubatumira ariko mu mutuzo. Beyefendi, isterseniz Nimba ubishaka nyakubahwa, kampüsümüze davet edelim. kawe tuguhe karibu winjire mu kigo, nawe ugende wirebera iyo modoka ko ariyo usangamo. Halil, sen bir gir bak. No stress, n'ubundi iyo modoka niyo wayibonye, injira ugende uyibereke. Ntabwo babinjiza bose, binjije umwe wibuke barashaka kumubeshya beshya. Twabyumvishije mwana, ngewe umuginga noneho mwana ni ururara ruba rwanadegaje muri filime bamwinjije mu Halil'di sanırım. Harya witwa no stress? Ya neyse ne. Byo nitwa ntabwo bikureba. Adam nerede onu söyle. Bwira icyo kigabo cyatugongeye mu ruki ari nahaye. Sadece konu. Umuntu ari haye. Ya konuş. Ndashaka ko tuganira. Njye sinaganira iki nawe, principal we? Halil Bey. Imodoka iri he? Umva, no stress, umva. Dilerseniz önce biraz konuşalım. Wareka tukaganiraho gatonya mbere yuko hagira ikindi kijya mbere, kandi ibyo ngiye kukubwira ko byunguka. Biliyorsunuz. Noneho nimara kukuganiriza ibintu ugiye kukubwira, noneho ukora icyo ushaka. Buyurun. Dukomeze, ngwino tubanze tuvugane nk'abantu bakuru badafite ikibazo cy'inzara. Iyo umuntu atangiye kukubwira gutyo, nta kibazo cy'inzara mfite, Nta kibazo cy'amafaranga mfite, twabanje tukavugana gato ukabona kumenya ibyo ubukira ujyamo. Icyo gihe umuntu aba ari kukurangiza. Dore bari kwa muganga, umwana ameze nabi, ari muri koma titaperi. Öğrendin mi, iyi mi? Ameze ate? Birazdan burada olacakmış. O Muganga agiye kuza vuba bidatinze aduha amakuru. Rebe. Arkadaşım iyi mi? Nasıl durum? Inshuti yanjye imeze gute? Kızım, bir sakin ol. Tuza, tuza. Tehlikeyi atlattı. Oh çok Umukobwa yarokotse. Siz nesi oluyorsunuz aslanım? Ben Mupfana iki? arkadaşıyım. Ngende inshuti yo kuva mu bwana. Alırız biz. Turi nk'abavandimwe. Komşumuzun kızı hocam. Reyra ni umuturanyi wacu, uyu ni umukobwa wanjye. Mama sasa wa Ekima akora kwa muganga. Siz ne söyleyeceksiniz lütfen bize söyleyin. Ibyo ushaka kuvuga byose bitubwira, uyu ni umwana wanjye. Omuriliği ciddi anlamda hasar görmüş. Umukobwa wanyu rero Bizden geleni yaptık ama Ama ne? Yavunitse urutirigongo none. Söyler misiniz ne olur? Bitubwire neza, utubwize ukuri bimeze bite. Tuza, muganga aguha amakuru. Umwana wanjye, mama we ni umuforomokazi hano. Tabii biz Agiye kongera bagwe. tedavi seçeneklerini de değerlendirelim. Areba ibishoboka bindi tumwiteho, ariko urutirigongo rwagize ikibazo. Yürüyebilmesi için çok fazla efor sarf etmesi gerekiyor. Bishobora kuzamugora kongera ngo abashe kugenda, bishobora kuzagorana. Anne. Muri rutirigongo iyo rwagize ikibazo, kugira ngo uzongere kubasha kugenda biragorana cyane. Ni handi usa umuntu agenda nabi cyangwa se yarabaye paralysé cyangwa atabasha guhaguruka, biba bigoranye. Uyu yarababaye, umwana w'umukobwa ukiri muto ufite imyaka mike cyane wiga segonderi, niko bigenze. Abarara ase umuginga ko yatinzemo imbere man, bimeze biti? Araje, araje, dore abarara n'imihini bo mu gatsata. Yagarutse hano iyo yagiye kureba ibimenyetso, ariko bari bamupangiye. Mahalleli hele beni bir dinle. Baturanyi rero, ndagira ngo munyumve neza gengo. Gördünüz, içeri girdim. Mvuyemo imbere nk'uko mubibonye, mvuye kuhasaka neza nitonze. Araba yok. Nta modoka irimo imbere yagonze umuntu, nyagasani. Kes arabayı. Muragabanye utugambo, ariko nta modoka irimo. Mi var diye. Ntiwavuze ngo imodoka wayiboneye yinjiramo se gengo? Ben size yalan borcum mu var lan? None murumva nababeshye? Kimsiniz oğlum? Muri abavandimwe twakuranye. Dedik dedik Genda ndinjiye ndasaka ahantu hose, Araba. nta modoka mbonyemo imbiri. Müdürle o kamera. Hari yakomeje inyuma, turebye no ku makamera, ibintu byose turayibura. Abi ya. Ahari nibeshye, menya nari nananyweyemo. Kardeşim ya sen bu araba buraya girdi, ben de bunu gördüm. Kandi ariwe. Batwibwire ngo imodoka irimo hano ngo nitubangukane mini. Abi işte ben de. Basadate rero muvandimwe, menya byari byancanze kwirukankana imodoka, amamodoka aranasa, imodoka ubwo byivanze ndayibona. Sen doğru düzgün bakamamışsındır. Nyamara ntabwo wasatse neza. Reka twinjire natwe tuhasake tumenye ibyo ari byo. Twinjire. Bırakın lan artisti. Mugabanye utugambo ariko tubure gushakira imodoka hano iri. Kız Leyla. Uriya mwana ni uwo muri karitsiye Leyla. Canın emanet. Uriya mwana ameze nka mushiki wanjye, yari turabavandimwe. Lan o herifin hayvanı yakar. Ninde utifuza se gufata iyo nyamaswa tukayikubita mani? Lan. Ninde utabishaka nk'uko namwe mubishaka? Iyo yamugonze Sayın. bahagaze imbere. Yedi kat aşağı çıksa o hayvan onu bulup buraya getirip kes. Iyo nyamaswa yatugongeye umwana niyo yajya mu ijuru rya cyenda nzayisangayo nyihicire. Barumiwe. Umugabo wababwiye ati imodoka ndayibone yinjira kuri iki gipangu, agarutse yivuguruza. Peki. Mutahe mani imodoka tujye kuyishakira ahandi, njye nayibonye nzanayibashakira. Ha, yürü lan bakma öyle. Mwindeba gutyo se nyagasani. Bamuhaye ruswa, sinzi ibintu bamwijeje gusa. Hano hari umusaza witwa Sadati utarabyumvisha neza. Buriya nubona umugabo atangiye kurya indimi kandi umuzi ko atajya akunda ko yibeshya, hari amafaranga bita inzibyo baguha ukaziba. Umuntu akagukorera ikosa rwose, wajya kumurega ahubwo ati utiriwe ujya kundega, wafashe ku nzibyo ugaceceka. Dore imodoka yagonze umuntu ahantu iri muri cya kigo neza neza, baraje barayorosa. Iyi ni imodoka yagonze umwana. Bamaze kuyorosa bacaho bayoroshye shitingi. Nakubwiye ngo season yacu ni uku tuyitangiye. Sinababwiye ngo ntago nzigera mbatenguha wambaye ibifilime bibi. Dur burada. Yari inkomeje. Hagarara hano. Ekim asohoka mu modoka. Ugiye? Git götür parasını da al ha. Veresiye falan yok. Oye genda wakire amafaranga, ndagiye. Umwana aza kureba uyu. Ne oldu? Buldunuz mu arabayı? Yakalan. Imodoka wakurikiye wayibonye? Yok. Wapi. Okula girmemiş. Iriya modoka burya nasanze itinjiye muri kiriya kigo cy'amashuri. Sen gördüm demişsin Bekir. Wabwiye abantu bose ba Bekiri ko ariho yinjiye. Bekiri Ekim. ni wa muhungu. Allah aşkına. Ekim. Allah aşkına sana da dert. Kubw'imbabazi z'Imana. Yanılmışım işte yanlış gördüm. Nari nibeshye, mumbabarire. Yok yok hayır. Bayihishe. Sakladılar. Iriya modoka bayihishe. Öğrencilerini koruyorlar. Bari kurinda abanyeshuri babo, ni buriya bari bayitwaye. Rahat rahat uyurken. Bari abana nabo mu bakire. Arkadaşım yürüyemeyecek. None inshuti yanjye ntizongera kubasha kugenda. Yürüyemeyecek. Inshuti yanjye ntizongera kubasha kugenda, bibaho. Urutirigongo rwagize ikibazo. Ya ulan arkadaş sanki ben kıza vurup kaçtım ha. Ben vurup kaçmadım ki ama herkes geliyor bana dert yanıyor ya. Herkes benden hesap soruyor arkadaş. Bu ne? Ese ubundi bagonze umwana, njye ngerageza gutabara, kuki ari njye muri kuza mubibaza ubundi nk'aho ari njyewe ubishinzwe? O çocuğu böyle arayıp Njye nashakishije ahantu hose. Uyu yariye ruswa, yariye ruswa. Anneciğim tamam sakin ol. Mukobwa wanjye tuza. Kusura bakma bütün gün hastane Tubabarire. açık oldu. Twese twababaye kuva kwa muganga, inkuru tuhakuye ni mbi. Annem hadi. Hadi. Mwana wa twigendere, twigendere. Anneciğim. Bavayo. Urebe filime. Iki kigabo cyariye ruswa cya no stress, bamuhaye inzibye amafaranga atuma uziba ugaceceka. Kandi nawe uri kureba iyi filime, ayo mafaranga bayaguha ugaceceka. Omuriliği ciddi anlamda hasar görmüş. Yari kwibuka amagambo bamubwiye ati urutirigongo rwagize ikibazo. Gerekebilir. Araza kongera bagwe. Çok fazla efor Gusa bishobora kuzagorana ko yongera kubasha kugenda. Ni amagambo muganga yamubwiye. Yari mushuti we bari bari gukinira mu muhanda. Hakuze ko umuntu mwari muri gukina ku kanya mwari muri kumwe muhaza imvange muri kurenga, ugahita ubona umuntu ikibazo nga kiriya kimubayeho ari we muri kumwe, nta kuntu utababara. Katurore nyo urebe. Hey! Yeah! Wibuke mugenzi we yari n'urwara yari yamuriye atabishaka, bari kurwanira telefone. Kariya kana hari umuntu bari bari kwandikirana, ni Kareyira, hari umuntu bari bari kwandikirana. Ibyo birabaye. Ubu rero noneho nibwo tugiye gutangira season yacu ku mugaragaro. Dore wa mwana bagonze Reyira, ni umwana muto. Yari kubyibuka akababara, yaraje ararira biramurenga, aribwa ukuntu bari bari gukina barwanira telefone, nta n'ugunda nta n'inda y'umujinya. Uyaza yirukanka do bya bintu byanyu byo kwambuka umuhanda mutarebye hepfo na ruguru duhora tubabwira mwabana mwe, mugira ngo umuhanda ni umuharuro. Turabanza ukareba iburyo, ukareba ibumoso, ugahita. Uhita wambukira kuri zebra crossing wihuta nabwo kwa kundi fande yaberetse. Utambaye écouteurs. Mama yaje guhoza umukobwa we. Mama katurore, mama. Hastaneye gideceğim. Olmaz. Ngiye kwa muganga. Gideceğim ben. Anne ne olur. Mama, ngiye kwa muganga, ndakwinginze. Yeah. Ne olduğumu hissediyorum ne olur. Anneciğim zaten yoğun bakımda göstermiyorlar. Umukobwa wanjye ahantu bari kumuvura n'ubundi ntabwo abarwaza bemerewe kuyinjira, baracyari kumubagabaga kwa muganga. Urabizi bagenda baterateranya pièces, bafungura umubiri nk'uko telefone bayifungura, bakarebamo udupiyese twagize ikibazo. Amakosa n'ayanjye, yari wamwambuye telefone. Sasu yatangiye kumva amakosa asa nk'aho araye niwe wari wamwambuye telefone. Ben ilk defa o gün yerle bir oldum. Uwo munsi wa mbere naraguye. Öyle. Yishe ncitsemo intege. Ki onunla Igikomere cyanjye cyaragiye, cyari gitonya kiba kinini. oluk oluk kanadım. Dore nguyu ni umukobwa uri kutuganirira, yarababaye. Wa mwana twatangiye bari kunyuzura avuga ati: "Nize kugwa, ngomba no kwiga guhagarara." Gashikama muri bano baginga naje kwigamo b'abakire, abana bo mu bakire. Cya kigo cyahishe imodoka bari bari kumubwira ngo subiraho wavuye. Byatangiye bite? Ubundi uyu mukobwa yagiye kwiga mu kigo cyo mu ngagari gute? Kamezi 6 badusubije inyuma, turiya mwana atigaga mu kigo cyo mu bakire. Icyo kigo ahubwo ariho hanacikiye ya modoka ya. Ndagira ngo ukurikire. Yeah. Halil. Nostere. Neşe, ne haber? Mwaramutse Nese. Uyu ni mama wa Ekim. Olalım. Günlerdir içeridekiyle uğraşıyorum. Biliyorsun halimizi. Maze iminsi mpanganye n'umwana umaze iminsi mu nzu adasohoka. Onun keyfini yerine getirecek çok güzel. Mfite amakuru ari buze gutuma uriya mwana asa nk'utuza muto amaze iminsi atiga. Ekim. Kız! Ekim uri he? Ekim! Ekim. Kızım gel, Halil abi bir haberi var mı? Ngwino Nosteresa, akuzaniye amakuru atariho ivumbi. Umwana avuye hashize iminsi myinshi atajya kwiga. Şu sosyetik okul var ya. Uzi rya shuri ryo mu bakire? Tam üç kişiye. Bagiye guha buruse abana batatu bo muri iyi karitsiye yacu yo mu bakene. Ha, gel gel. Bagiye kwiga mu kigo cyo mu ngagari. Niye? Niye burs verir? Kubera iki se baduha iyo buruse? Ya niye olsun işte hani Ndetse urumva ari iyo mpamvu? Üzücü bir olay oldu. Kubera ngo ikibazo twahuye muri karitsiye yacu bikaba ku mukobwa wacu agahura n'ikibazo. Ki insanlara komşu Ririya shuri nk'ishuri ryo mu bakire riri gufasha nyine karitsiye yacu yagize ikibazo cyo gukomeretsa umwana akagira ikibazo nk'icyo. Oya, ntabwo ariyo mpamvu. Değil o. Neymiş o? Ntabwo ariyo mpamvu. None urumva impamvu ariyo bari gushaka gutanga buruse? Umutima uri kubacira urubanza ko baduye mu kirone, batangiye gushaka kuduha buruse. Artık benden şey yap. Uyu mukobwa ibintu avuga si byo. Sakat kalmasına sebep oldular. Umuntu wo muri kiriya kigo niwe n'ubundi watumye Reyira akomereka, niwe wari utwaye imodoka. Gibi de saklıyorlar o arabayı. Iriya modoka bari kuyihisha, ikigaragara batubeshyesha buruse. Seninle. Umva, bino twabiganira wa mwana we. Bana geliyor. Haberin olsun. Laf bana geliyor. Ben gittim o okulu didik didik aradım. Umva, nuvuga ngo imodoka barayihishe, ni njyewe uri buze kuvuga ko nayihishe. Yaptım ya. Narinjiye ndeba kuri kamera, ntabyo nabonye. Orada de Nta mwicanyi nabonye, imodoka ntayo nabonye. Getir elbası. Basi muzane korowani nyirahirireho. Önümüze Ngo ndagatwika Bibiliya y'Imana. Ekim. Umva, aya mahirwe aza rimwe mu buzima, Ekimi. Kişiye burs verecekler. Bagiye gutanga buruse ku bana batatu bo muri iyi karitsiye. Onlardan bir tanesi sen niye olamayasın? Wagiye muri abo bana bagiye kwiga mu kigo cyo mu bakire? Sen niye olamayasın? Kuki udashaka kujya muri icyo kigo? Ha, topla ya. Isuganye. Kızım. Sibyo? O başvuracak. Umukobwa wanjye ataraza kujya kwigayo ni mama. Mezun olup da bitirecek. Ririya shuri uzurirangirije umwana wanjye ryo mu ngagari. Kaç kişi alacaklar? Ne zaman sınavlar onu söyle. Anne! Mama. Falan girmem, tamam mı? Njye nta examen ndi bukore kugira ngo njye kwiga muri icyo kigo. Hayaliydi. Kwiga muri kiriya kigo zari indoto za Reyira bagonze. Gitmem! Njye ririya shuri sinshaka kurijyamo. Reyira kakana ariko kahoraga kavuga ati: "Ririya shuri ni ryiza, higa abana bo mu bakire, ni ishuri rifite ibintu byose kurusha ishuri ryacu." None uwabishakaga ririya shuri we ntabwo abashije kuribona. Dore nguyu asigaye yirirwa mu buriri, hashize iminsi bamuguriye n'akagare kabamugaye. Yeah. Rebe. Yeah! Ibaze kuba babashaga kwigenza. Babaanne! Nyogoku. Mwana bana na nyirakuru. Yavrum! Hani. Mi düştün çocuğum? Nanone uraguye, umwana ntaramenyera kubaho adafite amaguru ye. Allah'ım. Baje kumuhagurutsa ni Reyira. Rebe. Ay Yo. ben ne yapardım? Ay canım. Umukecuru nawe ari mu gahinda. Turakoze rata kuza kumfasha ikimi, ubona ari kwifasha icyo udahari. Ah ya. To mwicaza mu kagare, umwana biramurenga, ni umwana w'umukobwa uki. Açtım bir yerim. Urababaye? Acı mı? Mbabara. O ne? Unuttun galiba. Cyangwa waribagiwe? Hissetmiyorum. Nta kintu nyumva, yabaye paralysé. Buriya ntabwo aba akibabara, hari ahantu hasi amaguru ki yabaye paralysé katururi. Sana bir lokma yemek koyun. Nta kintu na kimwe ararya. Tamam Şükran Sawa. getireceğim. Reka mushakire ikintu cyo kurya ngewe. Bir şey istersen bana seslen, olur mu yavrum? Uwo mpamagare nugira ikindi ukenera. Umwana amaze iminsi yaranze no kurya. Kızım benim. Uzi kuba wari uri kugenda ukahita ubura amaguru, bisaba uri umuntu nyine wamenye ubuzima bw'iyi si, wiyakira, uzi ko ibintu dufite ni time, wabibura kandi life igakomeza. Beraber Cyangwa ukanapfa. şimdi yarısı. Katurye katuryemo. Bakalım nereye kaçabileceksin? Öyle ben Şükran teyze. Uracikira hehe rero? Ngewe ntabwo ndi anti wari wanze kurya ibiryo bye. Hadi gel. Urabirya gengo, we ni inshuti ye, ni Leyla. Benim canım istemiyor kahvaltı falan. Weho birya, sinshaka kurya ibya mu gitondo. Sinirli misin sen? Değilim. Urashonje? Ntabwo nshonje. To. Tamam. Tamam o zaman bak. Bak, mis gibi sucuklu tost yapmış baba. Mama wawe yagukoreye igiporezo kidasanzwe. Yarısını Ni kimwe ukunda. da ver. Ni nyirakuru. Hadi bozuşuruz yoksa. Artık nefret. Do. Artık nefret ediyorum çünkü bana hayatımın en kötü gününü hatırlatıyor. Ibyo biryo nsigaye mbyanga kuko binyibutsa wa munsi mubi wambayeho. Icyo gitondo nibyo nari nariye njya gukora impanuka, binkura imbere. Nyagasani ati ibiryo impamvu nabirya, wa munsi nkora impanuka nibyo nari nariye, wabona ari nabyo byanteye umwaku. Yikanzemo umwana, ntabwo arabasha kwiyakira. Şu bakışına bak ya. Reba ukuntu uri kundeba. Acıma kızım bana. Windeba nkaho ndi masikini se wangiriye impuhwe. Ben gayet iyiyim. Njye ntabwo nkunda abantu bandeba impuhwe, n'ubundi njye meze neza. Başımın çaresine hiçbir şey. Nshoboye kwiyitaho. Ayrıca Kirenzeho kahvaltımı ederim etmem. Narya ibya mu gitondo ntabirya, ntabwo ubundi we bikureba. Tangiye no kujya mu mushiha. Benimle uğraşacağına gidip ders çalış. Aho kugira ngo unyirirwe iruhande, jya kwiga. Bursun yok mu? Sinumvishe ngo wabonye buruse? Nabo bayita buruse. Bana sınavsız giriş hakkı verdiler biliyor musun Ekim, ama ben gidemiyorum. Bari banyemereye kujya kwiga muri kiriya kigo ku buntu, none nta mahirwe nabonye. Arasında benim bu teker Ahubwo dore nicaye mu gatebe k'abamugaye. arkadan itiyorsun. Nyagasani. Çizgi filmlerde oluyor ya Ekim. Araseka anarira. Uburyo bari baramwemereye kujya kwiga muri kiriya kigo, none Çok komik değil mi halim? Uburyo mezemo birasekeje. Seka nseka nawe, nseka ndasekeje. O zaman şimdi git evine ders çalış. Numara kunseka ujye mu rugo ujye kwiga. Ders çalış çünkü ben iki ayağımı verdim, üç kişinin hayatı kurtuldu. Byibura amaguru yanjye nabuze atumye abana batatu bo muri iyi karitsiye babona buruse hariya. Yalan mı söylüyorum? Bahaye buruse abana batatu kugira ngo abaturanyi baceceke, batazavuga ibyo babonye. Nerede? Bunun hesabını Abantu biga muri kiriya kigo nge nzabibaryoza. Vereceklermiş ya. Abantu biga muri kiriya kigo uzabibaryoza. Verecekler. Nasıl verecekler? Kimsenin bir şeyin hesabını sorduğu da yok. Ben soracağım. Nta muntu n'umwe uzaba, njyewe nge nzabishakira. Ben o bursu kazanacağım. Ngiye gufata iriya buruse njye kwiga muri kiriya kigo baduhaye, nimara kukigeramo neza kumva. Bak bana. Ndeba ndeba, mva amagambo y'umukobwa. Bana bulacağım. Ninjira muri kiriya kigo, dore ko baduhaye buruse, nzashaka amakuru y'umuntu wagukoze ibi bintu byose. Herkes görecek. Paka bifungirwa bihanirwe, uzabyibonera. Veriyorum. Iryo ni isezerano nguhaye. Söz veriyorum. Ndagusezeranya. Wumvisha misiyo uku niko umukobwa yagiye muri kiriya kigo. Rero twatangiye bari kumunyuzura amezi 6 yakurikiye hano. Umukobwa yibwire mugenzi we Leyla, uyu bamwitaye Kimi, ikigo ngiye kukinjiramo, gende mige. Barakwereka nyuma y'iminsi 15 ibyo bibaye. Gende mbanekaneke, menye wagwan, menye ni bande bakoze impanuka muri bakugonze biga muri kiriya kigo, bakabihishira bakabipfukirana. Mbega uyu mwana agiye kwiga, ariko agiye kuneka. Mu yandi magambo agiye kuneka ninde wagonze inshuti ye. He! Nuko dutangiye filime yacu, agasizoni k'ubwenge ku gasobanuyefilms.com. Reka mbahe nimero, rega nimero wishyuraho filime ukajya uzibonera igihe. Ni. Kode wishyuraho, ukishyuraho 7000. Noneho iyo umaze, nimumara gufata iyo kode, ndababwira inzira zose. Kode muyandike ukwayo, ni 0465336. Iyo kode yanditseho Kimomo. Ushyiraho 7000, ugahita uduhamagara cyangwa ukatwandikira WhatsApp 0781430798. Umwana yambaye inifomu yo muri cya kigo cyo mu bakire, akuyemo bya bintu yambaraga by'ibikacyo utamenya wagwana. Çok yakışmış. Mbega ukuntu uberewe! Mama yarishimye. Umwana we ari kuzi kuba ya minerval utigeze ubona, ngo umwana we yige mu kigo nk'icy'abandi, ukabona umwana agiriyeyo ubuntu, biragushimisha. Nta mubyeyi utifuza ko umwana we yiga mu kigo cyiza. O okul seni Kingagare kurtaracak. Kiriya kigo ugiyemo kizagufasha ku buzima bwawe bw'ahazaza. Tamam anne. Tamam. Sawa mama. Gusa uyu mwana wagiye nka maneko wibikabye. İşte. Ni ishuri nk'andi ku mwana avuga. Akşam görüşürüz. Tubonane nimugoroba do. Bak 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 bak, Messi'ye bak bak. Mbese we gusa ni abana batatu babonye buruse yo kujya kwiga muri kiriya kigo, harimo n'umurara hano bita Bekiri. Ese bite? Abine söyle konuşsun artık babamla. Bekiri. Bana okula kayıt yaptığımı öğrenecek diye aklım çıkıyor ya. Kızım Allah aşkına az bir sakin. Umva, ntimuze kubibwira papa wanjye ko nagiye kwiga muri kiriya kigo cyo mu bakire. Sasa uyu mwana w'umukobwa agiye kwiga, ariko ntashaka ko bamenye ko yiga muri kiriya kigo cyo mu bakire. Akşam uyuyacakmış. Uyu nguyu mu babonye buruse we ntashaka ko papa wabimenye. Dore rero we ntagisohoka mu nzu, yaramugaye, yifuza imisatsi myiza nk'iyi irambutse, minini, myiza. Usubize inyuma ino filime ahantu nayitangiriye, cyangwa se ninarangira ndasubizamo iyo publicité. Urabibona amavuta bita Avokeya Hair Growth, umusatsi uba umeze neza. Si ukuntu umusatsi wanjye abana basigaye bawukunda, barasaze. Hano hari uyu ari kwandikira ngo kuki umaze iminsi utanyandikira, nako utansubiza, mumbabarire. Uyu wari bari gucata agasa nk'umwenyuramo. Daydım. Yeni döndüm. Narindi mu mahanga, nibwo nkigaruka mu mahanga. Yari yarakoze impanuka. Kumbe telefone iri kwandikira, dore akabati ifungiranye ahantu mu kabati, nta muntu uri kumusubiza. Mwebe filime, dore cya kigo cy'abana mu bakire. Abana ni uguco, baparika ya mamodoka ahenze amwe meza. Bano binjiye na eri gitsi, bo bafite tapandigo. Dore abakobwa bahiga utujipo, baba baragiye kutugabanisha. Ibyo nabyo mwabibonye, aya masadunda yina. Dore abana b'abakobwa ba cumi n'ingahe, amamodoka bazamo kwiga, bafite n'ukuntu basuhuzanya n'utuntu tw'udukinici baba bambaye ku maso, bafite utumanyeri do ya mikino y'abana bo mu bakire. Barakaritsiye bavagamo bakinaga akarere sinabyaye. Dore amamodoka ari hano, bano bikanzemo. Dore amamodoka wowe, bano bararebye nabo, uzi ko hari ahantu ujya. Dore abanyeshuri ukuntu batangiye kubarebera mu marinete. Iyo twatangiye kumunyuzura bamwita umwamikazi w'ikigo, abana barikanze. Kano ko noneho kaje papa akatanabizi ko kiga muri iki kigo. Dore amasadunda yiga hano. Hari ahantu ugera nawe ukabona harenze urwego rwawe, ukabona ko wipashe muremure. Bene ingofero tujye kwigana nabo. Gerçek Koleji'ne Urakaza neza muri Geriseke College. burada verdiğiniz her karar kendi kurallarına Buri mwanzuro wose ufashe hano uzana n'amategeko yawo, icyaba icyo ari cyo cyose uymak zorunda. uba ugomba kubahiriza ayo mategeko yewe. Unutmayın, Ntiwibagirwe, sadece bir okul değil, iki kigo ntabwo ari ishuri gusa, hayatın ta kendisi. Ahubwo hano ni isomo ry'ubuzima. Hano wari uri gukubitirwa muri icyo kigo. Bir geleneği, Twese hano duhagarariye umuco gelenekten gelen n'indangagaciro ederiz. zikomoka kuri uwo muco wacu. Ni umuyobozi w'ikigo, nawe bya bintu abifitemo uruhare. AVM gibi ha. Iri shuri se ko wagira ngo ni muri hoteli ekimu? Kızım, Ko witwa? anlatıyorum dinlesene. Nimwe ndi kubwira, muri kunyumva? Ni ekimi. Bu okulun da kendi Iri shuri rifite sisiteme rigenderaho tema cyangwa se rishingiyeho. Muri iki kigo hari abari gukubitwa. Mu kigo abana barya neza mu nceri, akantu k'akabifu ugenda bagu icyo ushaka witamo. Do. Abana. Abana barya neza ku gihe, nta by'akavuyo. Yageze hano mu biryo nk'umunyenzara wese, abatangiye gutama n'ibitoki n'ibijaho bitakarabye ashyira ku munwa, barumirwa. Muri uyu munyenzara ntiyihishira. Buradaki formalar Iyo uniform wambaye Kıyafetten- ntabwo ari umwenda usanzwe. bir düzeni temsil ederler. Uwo mwenda usobanura sisiteme y'ikigo n'uburyo turyamo, ntabwo turya nk'ingurube. Bu düzenin korunması Iyo sisiteme rero turayishyigikira, ntabwo twatuma hari uyica. Hano hari abari gukubita umuntu mu kigo, iki kigo kimubona abanyarugomo, cya kigo bita Geriseke. Çıkarın şunun kemerini. Mumukuremo umukandara. Umwana w'umusore uri gukubitwa, urebe. Kaldır. Abana bararwana muri iki kigo, bafata umwana bakamukubita. Iki kigo Jye! Hey! hiç kimsenin bu düzeni bozmasına Ntabwo tujya dutuma uwo ari we wese muri iki kigo meyiz. asuzugura sisiteme twigishirizamo. Uyu ari gukubitwa. Çocuklar! Basore hasi! Umuyobozi w'ikigo, principal, arinjiye. Burada Reba icyo bijya mbere hano. Bari kunyuzura umwana bamukubitagura, hari nk'abangaye bamuviriyeho indimu. Barabaza uwakubitwaga ibeshya uturegese. Hano barumiwe. Hocam Mwarimu. hiçbir şey olduğu yok ya. Nta kibazo rega cyabaye. Uyu ni umwe wakubitwaga. Arkadaşlarla. Twari turi gukina n'inshuti zanjye. Uvuze ngo bagukubitaga, none ejo bakwica. Urebe filime. Beni takip edin. Munkurikire, urebe. Sağlam çocuksun. Uri umwana ufite umutima ukomesha, eh? Aferin. Koze neza. İyi. Oya, ntabwo arakora neza. Tebrikler ve kutlama. Yaza kurungurukaniye kimwe. En az 7 tanesine dayanması lazım. Tugomba kongera tukamukubita ibipfunsi birindwi. Haftanın her günü için bir tane. Buri munsi kugeza icyumweru gishize. Bugün gördüm. Kuri inshuro tumubabarire, birahagije ibyo namukubise. Umukobwa arumiwe. İtirazın mı var? Ariko hari ikibazo ufite mu mategeko ntanze hano, eh? Ibyana by'ibifungamutwe byigano byarakaye. Ne bakıyorsunuz lan? Topu al. Muzane iyo baro, muzane iyo baro. Hey! Neredesin kızım, kızdırmayın. Wari uri he? Aşağıda ne yapıyorlardı, anladın mı? Ntabwo ubonye ibintu hasi bakoraga? Çocuklar, sınıfınız koridorun sonunda sağdaki kapı. Mwe woziga hakurya iriya. 113 211, 213, 215. Anahtar. Ahantu muzajya mubika ibintu byanyu. Numaralarınızı söyleyerek alabilirsiniz. Muraza kujya gufata imfunguzo mu biro bishinzwe abanyeshuri z'utubati mubikamo ibintu byanyu. Acı bir kaybımız var. Edebiyat hocamız vefat etti. Ikindi, umwarimu wigishaga Affetsin hocam. indimi n'ubuvanganzo Kendisi yapfuye. bir anma töreni Uyu munsi tugiye kubanza tujye kumwibuka. yapmaya geçiyorum. Ubu niho turi kujya twese. Sonra alana gelirsin. Nimumara kubika ibyanyu mwatuje, muze tujye kwibukana n'abandi. Babahaye utubati babikamo ibintu byabo. Wari umwarimu wapfuye, n'undi twatangiye filime apfa, ngo bagiye kumwibuka. Çalmasınlar. Ya senin kırık çantanı ne yapacaklar? Gusa uriya muyobozi w'ikigo arabizi ukuntu uwo muntu yapfuye, yaranavuze ngo umurambo mwamaze kuwitaho. Ekim boş ver. Aralarında mesele bir şey vardır. Biz keyfimize bakalım hadi. Umva, niyo haba hari ikibazo, twe tunezerwe n'aho tugeze. Öğrenci işleri. İyi tamam hadi. Sawa. Yeah. Vazgeçtim bu dünyadan. Tek ölüm paklar beni. Hano hari umukobwa wa wundi bita ngo ni umwamikazi w'iki kigo. Değmez bu Mu kwibuka umwarimu yaje hano atangira gusoma ibyanditswe. Mas. Ibyo ari gusoma ntabwo bari kubitwereka, niyo mpamvu utari bwumve mbivuga. Final Ni amasengesho yabo yihariye y'imico yabo basomera abapfuye. değil mi ki yoksullar? Arabisoma ye. Ziya hocamızın en sevdiği şiirdi. Umwarimu wacu niwo umuvugo yakundaga kurusha indi. Anlam buldu. Çok üzücü maalesef. Daha çok gençti. Yapfuye akiri muto. Yifata ku isaha. Şem kalbinin ölümüne sebep olması hayatın kötü bir şakası gibi. Ibyasaga bimeze nk'ubuzima bwari butangiye kuryoha, yapfuye bimeze nk'imikino tutabikekaga. Hepimiz de çok büyük Yari umwarimu ufite agaciro gahambaye cyane wacu. emeklerle bir öğretmenimizdi. Yashyiragamo umurava kugira ngo tubashe gutsinda, twige neza. Umwamikazi w'ikigo uri kuvuga ijambo ry'uwapfuye ni umwarimu gusa. Umwarimu ajya gupfa ari gutwara imodoka aravuga ngo: "Mwa bantu mwibuke ko ndi mwarimu wanyu, mwinkoresha nabi." Barış havalarla. Ne diyorsun? Bari abaginga tuzahura nabo ryari se b'abaturage baje kwiga hano? Yarebye umukobwa ararangara. Umukobwa witwaye Kimi waje kwiga hano ni mwiza. Başı sağ olsun. Mwihanganire igihombo twagize cyo kubura umwarimu wacu. Abana bari mu gahinda. Menye uwo mwarimu bamukundaga bro. Rebe yafashe akanya ko kuza kumwibuka. Bırak şu duygusallığı. Kendine Gabanya amarangamutima wa muginga we, dukomeze ubuzima. Nyagasani, wari uri imbere y'abantu ari gusoma, ntabwo byari bimuvuye ku mutima. Yaje areba bari kureba, ababwira ati: "Mugabanye amarangamutima n'ama émotions mwa baginga mwe, dukomeze ubuzima." Muri mu biki? Hey! Bano banyeshuri bivuze ngo ibyo bavugaga ntabwo byari bavuye ku mutima, ngo uyu mwarimu twamukundaga yiriza, ntabwo byari bimuvuye ku mutima. Mu kigo bano ni bashya mu kigo. Bunlara baksana ya. Hepsinden gelmişiz gibi bak. Abaginga ko mbona bari kutureba nkaho tuvuye ku wundi mubumbe man. N'ubwa mbere babonye amaboga. Arkadaşlar var. Ikintu cya bereka kivuye muri karitsiye y'abakene, ariko confidence ikiriho ewana. Kızım sen de bir şey Hari ubwo se n'igiwabo. Bekir okul işte. Hepsi aynı benim için. Aha ni ishuri wana, amashuri yose ni kimwe. Hayaller hayatlar olmuş. 2 dakika. Indoto zanjye zibaye impamo kwiga mu kigo nk'iki. Bekir. Bekiri. Sadece senin hayalin değildi, unutma. Ya kızım Allah aşkına. Izi ntabwo arizo ndoto zanyu zacu zonyine zatuzanye hano. Leyla'nın hayaliydi. Bak Ndabizi, zahoze ari n'indoto za Yerera bagonze. Güldüyse bile en nihayetinde güldü. Biz niye ona somurtuyoruz? Ama baksana abi Bavandira ibi byana byiga hano. orada. Mana wimva rwa rugoryi rwa Bekiri. Abi biz nereye düştük ya? None hano nisanze hano nzahatwika. Umva ururara rwaje mu bana bo mu bakire ariko. Sen. Ewe, bacungishije imbwa bushe, niko kiri kuvuga. Abakobwa biga hano. Melisa. Mwaramutse Melissa, mwaramutse. Kraliçesi bu kız herhalde. Uriya ameze nk'aho ari we mwamikazi w'iki kigo, ariko yitwa Melissa. Bunların sarışın ayrı güzel. Udukobwa ni twiza, imisatsi myiza, bano baracyumva. Hemen kaynaşmamız lazım. Mwa bakobwa mwe, ngiye mwembi babiri nabaha umutima wanjye kandi mwawukwirwamo tugashakiramo n'abandi. Aman. Biz bize yeteriz, saçmalamayın hadi. Mugabanye ubugoryi wa, nta mpamvu zo gushaka inshuti nshyashya, muramfite ndabafite. Bakomeza imbere, ni genge yiviriye muri shawuri yako. Dore ngaba. Hoş geldiniz. Murakaza neza mu ishuri ryacu rebe. Ozan ben. Banyita Ozan. Kigusuhuza, reka reka utanyanduza. Size tanıtmak için görevlendirildik. Bu gördüğünüz arkadaşlar. Baduhaye akazi ko kubazengurutsa ikigo cy'amashuri uko turi batatu mukakimenya. Biz gezdik müdür bey. Tuvuye kukizenguruka, umuyobozi w'ikigo yatuzengurukije koko. O kısa tur attırır ama ya. Yabazengurukije hatoya, ikigo ni kinini. Görmediklerini göstermek için bu. Ngwino njye kukwereka none ibindi utabonye. Ubu se nk'impamvu imbwa itameze amahembe urayizi? Bizi gezdirmek istiyor bize. Nyamara bashatse batwereka ikigo, ngenda mbona ari abana beza, umva cya Bekiri. Göster ya. Sawa. Şimdi şöyle yapıyoruz. Sikoro bigiye kugenda. Gruplar halinde gezersek daha kapsamlı. Nitugenda ari babiri babiri nibwo biri bwihute, abantu bakanasobanukirwa neza. Urabizi, uwo mukobwa ngiye niwe ujya kunyereka ikigo. Ceyda, Seyida. sen bu arkadaşla ilgileniyorsun. Seyida, uyu muhungu mwereka ikigo. Wana mama icyuki, umva urugoryi, wagira ngo urugo ntirwaje kwiga. Uyu muhungu ujya kumuzengurutsa. Ama biliyordum. Ntabwo uri bwicuze kuba ngiye kuzengurutsa rwose ikigo. Ngwino tugende. Ewa newa, hano ndahakura n'akanimero. Ewana umusa namwe musa ni ikirara kivuye muri shawuri yako, imihanda yanze kugishiramo kandi cyageze mu ngagari. Sen de Nawe fata umwe mu bakobwa ugenda umuzengurutse. Niwa muhungu bari kunyuzura bakubitagura amakofi, nawe bamukubita umukobwa ajya kuzengurutsa. İsmi neydi arkadaşınızın? Inshuti yawe yitwa nde? Banyita Ayisa, Ayisa. Daha önce. Ne çok otantik. Ayisa, ufite akazina keza. E hadi o zaman. Sawa. Hadi. We fata Ayisa ujye kumuzengurutsa ikigo. He! Yasigarana sasa na Ekimu rebe. En şansları sen misin? Uri umunyamahirwe kurusha abandi. Seni ben gezdireceğim. Kuba ari ugiye kukuzengurutsa. Mutluluk. Mbega byiza. Musun? Uyu mukobwa yaje kuneka amenye abaginga batumye mugenzi we agongwa. Olur. Gusa iyo abantu bazengurukije, Neymiş sonuç? umusaruro uvamo ni umwe. Uwe musaruro? Biz seninle çok iyi anlaşacağız. Abantu nzengurukije ikigo tuhita tuba inshuti cyane, kandi maze kubyiyumvamo ko tugiye kuba inshuti. Aşağı ineceğiz bu arada. Tugiye guhera hasi tumanuka. Rebe umukobwa bagiye kumuzengurutsa acaho. Reba filime mu kigo cy'amashuri cya mutagatifu kinini. Ne var orada? Ya ben aslında öyle çok kitaplarla falan Tugende nkwereke isomero yanjye. Ntaho nkunda ahantu haba library, ibintu by'ibitabo wapi. Sen burs sınavını kızlara öküz gibi bakarak mı kazandın? Ese wabonye buruse yo kuza gutereta? Sima söylesin. Eğer Reka tugende nkwereke ahantu bashushanyiriza cyangwa wereka hari jimu. de gezersin işte. Urabizi na kasigaye uranahizengurutsa wenyine. Görüşürüz. Tuze gusubira ahasigaye hizengurutsa. Hani sen söz ver Uretse gato ariko. bana, ilgileneceğim, gezdireceğim. Ntabwo wansezereje kuri bunzengurutse ikigo cyose? Bile ilgilendim seninle. Ibyo ngukoreye birahagije. Söyleyeyim mi? Bu Reka ngire icyo nkubwira, icyuki. affedebilirim. Akşam ne yaptığını bana söyle, birlikte yapalım. Anca Bakambwira nimugoroba niturangiza kwigura buriya tuze kuba turi kumwe se baby nazo. Herhalde. Kumva imbobo. Takılmayacakmışsın. Neyin var? Twaza gusohokana icyana tukajya nko mu biryogo, akuraho na telefone atangira kuyikoraga ya fake. Bano bafite za cumi na kangahe. Umva se mon bébé. Çok büyük bir problem. Nta birenze mwana. Tam Eh? bak. Koresha ayo mazina se ku mbuga nkoranyambaga, kuri Instagram. Gibi diyeyim öyle. Mbwira. De kalalım. Tuze gukomeza ducata tunarayi tureba wagwana. Ben veriyorum. Sawa. Füze başlığı 16. Jewe banyita Misire rero ku mbuga nkoranyambaga. Bekliyorum bak burada. Telefon elim. Banyita Misire wohead, uze kundebaho man, niko nitwa kuri Instagram. Umva ukuntu kiba cyariyise ariko ni cya bekeri. Laboratuvarımız. Iyi ni laboratwari yacu. Burası. Mbega laboratwari nziza! Uyu ni wa muhungu bari bari kunyuzura. Burada. Hano muhakorera ibiki se? Biliyorsunuz. Ugeze muri laboratwari nziza cyane, umukobwa kuruta iyo bigiragamo mu kigo cyabo. Bayılırlardı. Rero iriya yaza kuba ari hano hantu ari kuzahakunda mukobwa. Emin misin? Umusore yaranyereye imbavu, bazikubise bazimenaguye. Yeah. Spor salonu favori mekanım. Gym ubundi niho hantu ngiye nkunda, uri kumva baby, niho hantu nkunda. Tamam. Okay. Buraları gezdim, gördüm. Yani bitti. Nazengurutse ibintu byose nabibonye. Olur mu? Daha yeni başlıyoruz. Ntabwo turazenguruka. Uzun turunda soyunma Tugende nkwereka ahantu duhindurira imyenda, none iyo tugiye kuyikuramo tukambara iya siporo. bence çok büyük bir kayıp. Mwaduciyeho kare turi gukora siporo. Tugende twereka ahantu duhindurira imyenda abahungu, aho bibera. Nasıl yapalım diyorum. Tugende ariko mu karori kameze nko kukwakira. Biliyor musun ya? Eh? Taki. Nta cyongereza uzi. Parti diyorum. Tuzi ikirori, tujye mu kirori nkwereke. Partiçi Vayo se, tangira kumufata ku ngufu. falan deyince senin aklına halay çekmek ya da sıra gecesi Iyo geliyordur mu? mvuze ikirori ubwo utangiye gutekereza ko turi buze no kubyinamo, ariko ntugire ikibazo. Abi açarım. Ndakugabanyiriza ibyo twari gukora mu kirori, turakora biki. Ufuk açsana. He! Waje ubita umwamikazi w'ikigo Melissa yaratangiye gusa nk'ufatwa ku ngufu, ahohoterwa. Reba ikigo babazanyemo, Melissa yabakora iki? Açılması için. None se ni ngombwa abantu babanze bajye mu cyumba muhinduriramo imyenda se? Ni ngombwa? Ben arkadaşla şakalaşıyordum. Ah, agabanya ubuswa nawe, namukinishaga. Melissa avayo sanze umukobwa benda kumuhohotera. Değil mi? Wari kumubwira ngo iki? Söylesene ha. Subiramo ibyo wamubwiraga. Uyu mukobwa amenya bamutinye we. Bir de hani arkadaşın yanında çok şey yapmayalım diyorum. Ben şakalaşıyorduk. Gerçekten sen beni tanıyorsun, biliyorsun. Nakinaga nkinisha ino ncu jya kubita ivi hariya hepfo ni Melissa. Ben Melisa. Njye banyita Melissa. Hoş geldin. Uhaye karibu mu ishuri ryacu. Ben de Ekim. Nanjye banyita Ekimu. Barihuriye. Bir kahve ısmarlayayım Ekim, ne der? Tugende nkugurire ikawa muri kafe tariya tunamenyane. Kiriya kigo gira turakimereye, urarenze kibara gikubise uyu mukobwa bisa nkaho hano avuga ari kwijyana. Beğendin mi? Ni umwamikazi w'ikigo. Evet, çok sağ Hari agakankugurira gakunze se, urakoze cyane. Teşekkür ederim yani. Wanakoze kuntabara hariya hasi, uriya muhungu nabonaga ntazi. Tutsana. Fasha utya. Gel bakalım. Abanza umusatsi wo kure bamwita umubano. Daha da iyi olacaksın. Kano ujya ukambara use neza. Evet. Uyagakuramo. Teşekkür ederim ama ben bunu alamam. Urakoze ariko singashaka. Darılma ama. Umva. Benim berbat Nturakare ariko imisatsi yawe irasa nabi, wanashyiramo akantu katuma igaragara neza. Eh? Nimba utarabonye amafaranga make yo kugura aya mavuta, eh? Ya avokeya yo musatsi. Bazı şeyler ubure n'umubano rebe mwana akiri aho hari umusore yabonye w'ibogari. Utambuka gutyo, hari umuntu ugenda ukabona aho ajya arahazi, kandi ibyo agenda arabizi. Yarebye abona aka gakobwa kabonye umusore ibuga kararangara. Nk'iyo abakobwa bambonye bararangara, abakuyemo utwenda tw'imbere banjugunyira mbiyama. Fazla yakışıklı değil mi? Uriya musore ni mwiza, sibyo? Bu okulda yapmaman gereken en büyük hata Uzi ikosa rya mbere umuntu yakora muri iki kigo ribi cyane? Depresyonda olduğunu belli etmek dışında. Ushobora kuba ufite depression wa mukobwa we. Kuki? Kanat'a yan gözle bakmak. Ikosa rya mbere wakora ni ugukomeza wirebesha uriya muhungu. Ait. Uriya muhungu ni uwanjye, utazongera kumwirebeshwa cyangwa ushaka kumukarangira. He! Tamam. Ngo niryo kosa rya mbere muri iki kigo wakora. Umwamikazi mukabipfa, ndabyumvishije pe. Gumana umuhungu wawe, umuhungu bamwita Kenati. Uzun karanlık prensiyle tanıştırayım. Tugende nguhuze rero nawe. Sevgilim. Kenati chéri. Tanıştın mı okulumuzun yeni Ekimu mwahuye se? Ni mushyashya, ni umunyeshuri wabonye buruse zana. Dore umusore yararakaye, ntaseka, arakareba. Dore umujinya. Tanımadığın insanlara böyle dik dik bakmaman gerekiyor. Ntabwo uba ukwiye gukanurira abantu utazi gutyo wa gakobwa we. Elin kanıyor, o yüzden baktım. Nari mbonye uri kuva amaraso ku kiganza, niyo mpamvu nkwitegereje. Sevgilim, biz buluşuyoruz değil mi akşam 9'da? Saa 3 z'ijoro turaza guhura, sibyo? Belli olmaz. Biraterwa, biraterwa. Bakarım. Wari utubwiye ngo ni chéri we. Chéri we nawe ndabona mwirya ati turi buhure, biraterwa, akahita acaho. Oya, baciye amazi cyane, ameze nkanjye, mba ndi hejuru cyane, nta kintu mvugana n'amasaha. Gün diye kesin heyecanlısındır. Unezerewe cyane kuko uyu munsi ari uwa mbere ku ishuri. Çok büyük hayranım. Melisa. Biliyor musun? Gel bakayım. Do kino kiza kumuriraho amafoto, ni cya kigoryi cya Bekeri. Bir daha. Ewa, cyo kiratwika, kivuye muri karitsiye ya Shauriyaka ariko cyisanzuye wana. Komeza, komeza, kiza kibariraho uduselfie. Ewana, ngenda twika man, ntabwo waza umbwira ngo uri mu gikoma cy'avoka, ni ikigoryi, urebe. Pek fırsatım olmadı herkese tanışmaya tabii. Ama Uyu munsi ntabwo nahuye n'abantu bose, ariko hari abo twahuye. hepsiyle. Bose nzabamenya bidatinze. Yaje kuganira mugenzi we wa wundi wakomeretse. Hocalar derse Habaye ibirori byo kwibuka ngo umwarimu wapfuye. Yani hiçbir şey yapmadık. Uyu munsi nta nubwo twize. Urebye abona uyu hari uwo bari gucata, bajya no kumugonga. Hari umuntu bari gucata, bisa nkaho ari kumuhisha mu ibanga. Ni Reyira. Kanat diye biriyle tanıştın mı? Umuntu bita Kenati mwaba mwigeze muhura ku ishuri? He! Sasa uyu mwana muzi ate? Yego, wa musore w'iboga araziranye gute na Reyira? Sen nereden tanıyorsun? Uwo musore rero umuziye bita Kenati? Yani Nyine. bu mahallede bütün kızlar tanır zaten. Abakobwa bose bo muri iyi karitsiye birirwa bamuvuga ngo baramuzi, ngo yitwa Kenati. Niweho gusa numvisha utamuzi. İyi. Byiza, njye nawe nzi. Kızlarımıza söyle boşuna heveslenmesinler. Çünkü çocuğun sevgilisi. Abo bakobwa rero bazamwibagirwa kuko uwo musore Kenati afite chérie, afite girlfriend. Uyu ararakara, afite chérie. Biriyle sevgili Melis Yego. kız. Ateretana n'umukobwa witwa Melissa. Yani böyle Ni umukobwa mwiza var. ufite energy, Da popüler. w'icyamamare mu kigo. Uyu arikanga, kuki uyu mukobwa asa nk'ubabaye? Igase nirikanze. Ah. Bigenze bite? Bakimubwira ngo wa musore bogari bita Kenati wiga muri kiriya kigo cyo mu bakire ngo afite chérie, uyu arikanze. Şimdi. Sohoka ugende, taha. Git. Genda, taha. Dedim ya. Ndavuze ngo genda nduhuke, nyagasani. Kovdun şu an. Umeze nk'uri kunyirukana, ariko uyu mwana bakivuga ijambo Kenati ararakaye. Falan yok. Ekim. Ekimu, ntabwo ndi kukwirukana. Bütün gün fizik tedavideydim ve çok yoruldum. Dinlenmek Niriwe bari kugerageza kungorora, rero ndananiwe, ndashaka kuryama. Biliyorum, çok Umva, ndabizi urananiwe, yorulduğuna değecek. ariko birakwiriye. Yürüyeceksin. Ndabizi bizarangira ubasha kugenda. yürüyeceğim. Nimbasha kugenda rero ntegereze. Öyle bir şey yok. Byo kugenda ngenzi ko bitazabaho. Kendine. Yikwibeshya cyangwa umbeshye, nta gitangaza kizashoboka umunara amugaye burundu, tubyakire. Ekim. Bir Reyira, Ekimu, sohoka, taha. diyorum dinleneceğim. Git. Taha niruhukire. Uyu mwana arababaye, hari umuntu wamubwiye ngo witwa Kenati, wa musore w'ibogari twabonye mu kigo, ngo afite chérie witwa Melissa. Uyu mukobwa yahise ahinduka, yirukana mugenzi we, ni nawe wari umumubajije. Ama yarın yine gelirim. Gelme. Ejo nzagaruka kugusura, suzaze. Seni her gün her Sinshaka uzajya unsura buri munsi disi. Asa nk'umuntu wahungabanye, ukuntu umuntu yahuye n'ikibazo atangiye no kugira n'utuntu tw'udushiha. Kera simwumvaga abantu ngo barwaye ngo iki n'iki, ngo baba bafite akantu k'agashiha nyine, wabona asigaye atameze nk'abandi, ariko twaje gusanga baragorwaga n'ubusa. Bari abantu babaga barwaye umutwe udakira n'isesemi. Uyu mukobwa nta kindi bari kureba wa musore ku mbuga nkoranyambaga twabonye witwa Kenati. Uyu mukobwa ari kureba amafoto ya Kenati, kubera iki aba ari kuyareba? Teşekkürler. Tuve hakurya iriya, tugaruke hakuno. Muryoherwe, muryoherwe. Hano hari undi mukobwa uri guseriva. Mara guseriva akareba udufaranga twinagwira, arebe wagwani. Bu ne? Ibi ni ibiki? Falan mı? Sevdikçe Wa musore dore bavugaga Kenati yaje yakuno kureba umukobwa Kenati. Hasan, boş ver alsana. Hasani. Sen niye Genda wandurure. eve geç kalmadın mı? Ubu ntabwo wakerewe gutaha, waronkumbuye. Senin düşüncene kendine baksana. Ahubwo niwe wari uri kuntekereza, irebe. Burası sen diyorum. Ariko uzadusure ku ishuri, ku ishuri mve. Düşüneyim. Nzabitekerezaho. Hani şu senin yumuşacık kalbini taştan gösterdiğin yer mi? Ku ishuri hahandi ugera ukigira nkaho ufite umutima w'ibuye, uri umugome. Hata yapıyorsun Azal. Ibintu byo kutaza ku ishuri ntibiba, uzaze ku ishuri, ukwiye kuza kwiga. Gerçekmeye başladım. Kutaza kwawe usiba cyane bitangiye guteza ikibazo. Ni umwana w'umukobwa. Ama bir tek sen biliyorsun. Niwe wenyine uzi ibanga ryanjye ry'uko ntakiga, nsigaye nseriva. Sırlar gibi. Ugomba kubika iryo banga nk'andi mabanga yose. Umve, uyu musore ngo niwe uzi ibanga ry'uyu mukobwa ko atiga seriva. Kahve ısmarlayayım mı sana? Ugurira agakawa. Demez. Ntabwo gakeneye. Dediğin gibi. Kuko wabivuze yakererewe gutaha, ahita acaho. Ni umusore ya bwarakeye. Undi mukobwa batweretse wikorera mu kabari, nakubwiye ngo uraza gusobanukirwa kuva filime nayifashemo ya. Dore mu kigo amamodoka baba bayasakurisha. Hari uwinjiye ku kagare, hari umugabo ukuze winjiye ku kagare ka matabaro. Abana baba baparitse amamodoka arenze, umugabo yaje ku kagare ka matabaro. Urebe filime, uyu ninde, bimeze bite? Muri icyo gitondo hari undi waje ku kigo, ikigo cyiza cyo mu ngagari. Yeah. Umugabo yaje hano kureba hano hamanitse ifoto y'umwarimu uherutse gupfa. Ni umwarimu umaze iminsi apfuye. Uko ubuzima bumera Selim, nta kintu twakora. Biri gider yerine Umwe aragenda undi akaza. Fazla karıştırmadınız mı? Ese ntiwavanze icyayi ubwo cyane ugakabya? Neyse tekrardan başınız sağ olsun. Ihangane kubwo kubura umuntu wanyu. Hasta mıydı Ziya Bey? Ese Mr. Ziya wapfuye yararwaye? Wa mwarimu wapfuye yitwaga Ziya, twaje gusanga yararwaye ariko tutari tubizi. Yoktu tabii. Mbere ntabwo twari tuzi ko burya abana n'uburwayi, ariko yaje gupfa. Okulumuzun avukatı Mehmet Bey'in dostuymuşsunuz. Nabonye ngo uri inshuti y'umwavoka w'ikigo cyacu witwa Mahome. Bizimki kadar taze olmasa da siz de sıkıcı bir süreç yaşamışsınız. Iki gihe ntabwo cyari igihe kitworoheye. Eh geçti diyelim. Ibyo byari kera. Umarım size verilen bu son şansı doğru kullanırsınız. Aya mahirwe ya kabiri rero tugwaye yameze nk'ari nayo ya nyuma yo kugaruka kwigisha hano, uzayakoreshe neza. Ndakeka inama irangiye. Uyu ni umwarimu uje gusimbura wa wundi wagiye wigishaga ibintu by'ubugeni n'indimi. Dün burs verdiğimiz üç yeni öğrenci Hari abana batatu bashyashya twahaye buruse baje hano kwiga. Ekstra dikkat edersin. Abo bana ubiteho cyane, ugerageze ubabe hafi. Ekstra dikkat edin. Uravuga iki ngo mbiteho birenze iby'abandi? Okulumuzun korumakla yükümlü olduğu bir düzen Abana bibuke ko dufite sisiteme twigishirizaho kandi bavuye mu bigo byigishirizaga muri sisiteme iciriritse, kugira babashe gufata abandi bagenzi babo. Hey, ubasirimure. Siz ne dediğimi anladınız. Icyo mvuga uracyumva mwarimu? Hey, abana bavuye muri za shawuri yako ukabagira bashyire kuri standard y'ikigo cyacu. Umuyobozi w'ikigo, impanuka iba arahari, niwe watanze ruswa ari kumwe n'urundi rugabo. Banavuga ngo umwarimu bamaze kumuhisha, ngo bamwitera imodoka bayishe n'ibiki byose, turaza gusobanukirwa. Anlamı mıyız ders için? Of yıkılıyoruz. Munejejwe n'isomo rya mbere mugiye kwiga? Sasa wa mukobwa umwamikazi wo muri iki kigo Bayılacaksın. bisa nkaho akomeje kuba inshuti cyane ya hafi ya Ekimu. Uyu yari hano, ikayi ye baraza bayiciramo igikororwa. Ye wantu uramuhaye kabisa, uramuhamije. Abana bafite utuntu twinshi tw'akavuyo, kumva ko guhemukira mugenzi wawe ari bwo uba witwa umujama cyangwa umunyabwenge, ariko wapi, ni ububwa. Ko ngo umuntu urusha imbaraga wamuhohoteye ngo nibwo bigaragaza ko urenze, wapi, uba uri kugaragara nabi. Sen gel böyle. Ekimu, ngwino wiyicarire hano. Orası Naz'ın yeri biliyorsun. Aho ni nazo uhicara ariko. Başka yere otur. Shaka kandi yicara. Gel canım sen böyle. Ngwino urata twiyicaranire, amwegere uyicara hano. Ni Ekimu. Saçların ne kadar güzel. We, imisatsi yawe imeze tito ni cya cyana cyavuye muri shawuri yako cyo, nta kibazo kigira, kwakira inyuzuro kose nta kibazo kiba gifite, imisatsi itaza avokeya. Bunda. Ahantu wicaye ni sawa, ni sasa. Uyu mwamikazi w'i Kigali kumwitaho Melissa aho yicaye hari undi winjiye yo. Haber baby? İyi aşkım. Bimeze biti, simeze biti. Bebeğim Baby. barışacak mıyız? Tuze kwiyunga, simbizi. Ne öpsem bir kere. Ndaza kuguha impamvu ituma twiyunga. Muha akabizu. N'undi ejo bundi ejo yakubise ashaka guhohotera uyu mukobwa, aje kumubwira ngo biyunge. Se uriya mukobwa aragukubita ukaza no kumusaba ko mwiyunga? Uyaza kureba inkweto hano za cya kirara kiri kuza kiratira udukweto twa nta kigenda abantu mu bakire. Hı, çarşamba pazarında. Izi nkweto ejo naziguze mu isoko Nyabugogo. Şaka yapıyorsun. Urabeshya. Komik misin sen ya? Ye? Canım yani bu okulun standartına pazar malı. Twebwe aho mu isoko rero riciriritse ntabwo tujya tuhahahira. Arkadaşlar. Basore, muze murebe ngo inkweto iri hano ngo yaguze ngo muri tera hejuru muri Unama, ni udukweto yaguze muri Unama. Do bamuturana n'inkweto, inkweto yaguze muri Unama bazimukuramo ngo ni iza make, ariko cyo kirabyenjoyinga, ni ikirara. Bano barumirwa. Ayakkabı zaten bu. Inkweto yanjye mwayikunze se abasaza? Cyo gifata ibintu byose kikabyoroshya, ni cya bekeri. Kadınları ignore ediyoruz canım. Izo nkweto zawe kirajugunya. Mwarimu mushya asama inkweto, hari uwo bari bari kunyuzura bamukuramo inkweto. Uriya nindi umwarimu uje gusimbura undi wapfuye muri filime. Yeni mi? Uriya ni mushyashya. Anlaşıldı. Vayo. Günden olaylı başlayacağız. Uyu munsi ndabona tugiye gutangira isomo ryiza. Arkadaşlar ben Basore. ben yeni edebiyat öğretmeniniz Selim Bender. Banyita Selim Benderi, ndi umwarimu wanyu mushyashya. İlk gün bilmeden Nanjye uyu munsi ni umunsi wa mbere, bankuyemo inkweto zanjye ngo ni iza pirate, ngo ziraciriritse, ariko nta kibazo. Bilemediğimizden yani sıkıntı yok. Bari kunseka kubera ko ntari mbizi, ngo nari nambaye inkweto za make. Sen. Uri mushyashya, yego. Ama bu işler böyle olmaz. Ntabwo ari uko rero ubikora, abantu ntabwo baguhemukira ngo abe ari nawe umera nkaho uri kubasaba imbabazi. Ngo ni umwarimu, urebe filime. Arkadaşımızı yalnız bırakmayacağız. Inshuti yacu ntabwo turi buyireke yonyine. Yeniyim. Nanjye ndi mushyashya. Neymiş ben de çıkarıyorum. Umuco wacu rero, iyo umuntu mushyashya akuyemo inkweto ari umushyitsi, twese tuzikuramo. Ni umwarimu nawe akuramo inkweto, bano baraseka. Evet, karşılama olarak sizden de aynı hareketi bekliyorum. Mwese muri iri shuri, mu rwego rwo kwakira umunyeshuri mushya, nanjye mukuremo inkweto zanyu. He! Bano bana bafunze umutwe, kubabwira ngo bakuremo inkweto ni ikosa ubukozi. Baramureba baraseka. Uriya mwarimu ari kuvuga ngo iki? Ngo dukuremo inkweto zaduhenze. Hangi markaymış? Hadi. Mukuremo inkweto murata ngo brand z'inkweto, noneho turebe na brand y'ibirenge byanyu. Yumvishe umwarimu, muraza murata ngo mwambaye ngo Siz nereden? brand zihenze, mukuremo izo brand turebe na brand y'ibirenge byanyu. Hari umuntu aba wambariyemo yambaye inkweto ihenze ariko imbere ari tangawizi, mukuremo. Uğraşamam bununla ben. Ibi sinabyemera. Çıkın o zaman dışarı. Abadakuramo inkweto musohoke. Ya gengo yose yita isohoka y'abafungamutwe. Umwarimu uje mushya, abana yise abasohora. Udashaka gukuramo inkweto musohoke, bahita bikubita ya ma slay queen. Buno bwana bwanyu mubona mu rugo buciye bugufi, iyo bugeze ku ishuri bwigira ubuntu bw'ubuhatari burenze ubuhatari. Se sha bufite iki? Bwana bwa 15 n'6 n'7 n'8 bw'ubuzererezi buda sha. Mu rugo buritonda, ariko iyo bugeze ku ishuri bwigira ubuhatari. Jya mbubona bumeze nk'aho isi ari iyabwo, bwanze gukuramo inkweto. Uzi ko ubu bino byana turera ku ishuri babibwira ngo bitebeze bikabyimbya umutwe we? Ngiye ngo ndi gangsta sinatebese. Aya masadunda y'udukobwa nayo uba usanga amajipo yarayakatishije ngo agaragaze ko ngo ari udukumi, bataramenya no kwifurira utwenda tw'imbere, ugasanga barikujije. Yatangiye kubigisha n'umwarimu bose ngo nibandike umuvugo cyangwa se bandike ikintu kivuga ngo kuki umwanzi iyo muhuye areba ku birenge, ariko inshuti ibanza ikareba mu mutwe kirimo. Yeah. Urebe. Yiyorsa gelsin çıkarsın bakalım ayakkabı. Uriya mukinga aranatinyuka kuzana agatubwira ngo dukuremo inkweto. Bile bakmadan kaçıracağız. Uriya mukinga tuzatuma yirukana hano. Çalışanları çok gördüm ben. Ama biz Ntabwo se abarimu benshi bagiye baza bigize nka wese, icyo twabakoreye nyagasani. Melissa. Senin bu edebiyatçılarla yıldızın ne zaman barışacak bebeğim? Ese ni ryari tuzabana basi neza n'umwarimu wigisha ubuvanganzo n'indimi? Hoca seni sevmiyordu. Bak diyeyim bence bu da sevmiyor. Umwarimu wapfuye ntiwamukundaga, nawe ntiyagukundaga, none ntuyu mutangiye kumwanga. Wa mwarimu wapfuye Ziya. Sen bana gerilmedin herhalde değil mi? Nizere ko utandakariye. Başladın yine tırnağınla oynamaya. Ndabona utangiye gukandakanda inzara zawe, bivuze ko warakaye. Tamam kızlar, tamam. Mureke dutuze. Çez, merak etmeyin. Uriya turaza kumwitaho. Bunlar oynayacağız ki. Uyu nawe turaza kumukina ya mikino Aklınacağını ku bilemeyeceğim. buryo we ubwe aziyirukana Bence de. atanatekereje. Akeka se ko ari igiki? Paramızı çıkartacakmış. Uginga uvuga ngo dukuremo inkweto na hit dufite. İyi de bizi tanımıyor ama tanıyacak. Ama tanıyacak. Menya atatuzi ariko azatumenya, abatatuzi baratubarirwa. Hari uwaje. Var. Animatrice Bahari. Ders saatinde niye sınıfta Ko değilsiniz? mutari mu ishuri na animatrice? Onu yeni gelen edebiyat hocamıza sormanız. Wagiye ukabibaza umwarimu mushya mwazanye. Biz kendisinin psikolojik problemlerini anlattık. Ntabwo tuzi ibi bintu utangiye kuzana by'amasomo atwigisha atubangamira. Uyu animatrice, abana bafunze umutwe, bafite n'ukuntu bavugisha abayobozi babo ukabona ko ari abakiriya, atari abanyeshuri, ni abakiriya barishyura, n'umuyobozi akabyubaha. Umwarimu yaje hano, umwarimu mushya waje nawe usa nkaho atoroshye. Kugenda areba impapuro abana banditse. Dostunun da ayağına bakıyor. Rimwe na rimwe abantu bareba ku birenge byawe ko ari ngombwa ko babireba. Yakanlar için. Cyane ibirenge byambaye ubusa, inkweto zavuyemo biri kuva amaraso. Kaç metre ileride. Urukweto bakugonze rugatakara mu birometero. O zaman dostun ayağına bakıp kalıyor işte. Icyo gihe inshuti yawe ukomeza kuyireba ku birenge. Hiç hareket etmeyecek olan o ayaklara bakarken insan Cyane cyane iyo ureba ibirenge bitazongera kubasha guhagarara ngo ku butaka bigende, byamugaye. Yararebye abona umukobwa wanditse ibi bintu ameze nk'uri kwandika inkuru y'umuntu bagonze, agakomeza yitegereza ibirenge bye. Ni Ekimu wabyanditse, ariko umeze nk'uri kugaragaza mugenzi we bagonze, ati nakomeje kumwitegereza ku birenge. Ekimu mu kigo ari kuza areba amamodoka yose, yitegereza imodoka yagonze umuvandimwe wanjye, imodoka yagonze umushuti wanjye, ndashaka kumenya ni iyihe. Yitegereza imodoka yose ari mu kigo, yuko uyu mukobwa yaje kuneka amenye ninde. Ageze ku kimodoka cy'umukara kirana aracyitegereza, nyiri imodoka avayo. Al bir tur at. Injira mutware. Yok ben kullanamam zaten. Ntabwo nzi gutwara. Alıcı gibi bakıyorsun araba. None kuki undebera imodoka nk'ushaka kuyigura? Baktım. Nari nyirebye gusa, ariko umukobwa ari kuneka buretse akaninja. Hey! Kötü bir yalancısın. Ni abasore bafunga mutwe hano. Aradığın şey burada değil. Icyo uri gushaka ntakiri hano. Aramıyorum. Nta kintu uri gushaka. Hey! Icyo uri gushakira hano nta gihari, niyo magambo umukobwa bamubwiye. Urebe filime witonze. Hey! Dore ukuntu amureba, umukobwa atangiye iperereza rye. Alara. Ya kızım ben çok sağlam bir taktik. Bari abantu kuki bakora imyuzura ntubarwanye? Tutamazsan eğlencesi kaçar. O zaman da sıra Bambaye hakurya no mu kigo bana yakın. Hari umwana w'umukobwa uhari wari uri kwandika kungana n'uyu niwe mukobwa twabonye bari kumubwira ngo azagaruke ku ishuri, ngo ibintu byo guhora seriva mu kabari ataza kwiga. Sen ne yazıyorsun? Sasu ya jana. Hadi. Hano bandikaho ikiza. İki yüzlü. Hano hari uwanditse ngo indyarya. Uriya mukobwa uvuye hano yanditsemo ngo indyarya, ashatse kuvuga ikintu abantu bagiye baza bifuriza ibihe byiza uriya mwarimu wapfuye, iruhuko ridashira. Peki. Hari uwaje yandikamo ngo indyarya. Taksi rahatında. N'abantu baje kwandikamo ngo nyine urabona iyo umuntu yapfuye hari ukuntu bashyira igitabo hariya, buri umwe yandika ibyo amwifuriza, Imana ibabarire ubugingo bwe, izamuhe iruhuko ridashira iki. Hari uwaje yandikamo ngo abanditsemo bose ni indyarya, wa mukobwa userifa twabonye ahantu mu kabari. Korkuttum kusura bak. Ndagukanze umwamikazi w'ikigo Melissa. Ekim sana bir şey soracağım. Kagira ikintu nkubaza. Şu kaza geçiren kız. Uriya mukobwa wakoze impanuka Tanıyor musun? wari umuzi, umwe bagonze? En yakın arkadaşım. Ni inshuti yanjye magara. Melissa yikanga. Pot kırdım sanırım kusura bakma. Nimba naramuvuze nabo mbabarire. Burana ne oldu? Wabaye iki kuhitamo? Hiç önemli. Nta birenze, ni akantu k'agaseba gifiteho. Allah'tan küçük bir yaraymış. Ntugire ikibazo. Şununla kapatırız hemen. Hano ngendana utuntu umuntu asigaho ku buryo utamenya ko umuntu afite agasebe. Neden? Olmaz öyle. Ben en yeni yakın arkadaşımın böyle dolaşmasına izin veremem. Ntabwo natuma inshuti yanjye nshyashya yaje mu kigo igenda isa nabi, reka nguteho akarungu. Melissa amaze kuba inshuti y'uyu mukobwa, mwitayeho pe. Al, Fata nako ujye ukomeza wisigiraho. kapatırsın. Eh? Komeza wisiga urebe yo ibyo birabaye. Yarın görüşürüz. Ejo tuzasubire, ejo tuzasubire yo. Hakuno hari ukomeje kwandika wa mwana bagonze, hari umuntu bakomeje kwandikirana, akomeje kwandika bajya no kumugonga, yari afite telefone ari kwandika ntasubizwa karakara. Uri he Kanati? Nyandikira turashize. Wa musore twabonye w'umugome bita Kanati ngo ukundana na Melissa, ngo ndetse iyo umurebye Melissa muraserera. Uyu mukobwa ari kuvuga ati Kanati kuki utari kunyandikira, uri hehe? Ese Kanati aziranye he n'uyu mwana w'umukobwa bita Reyira wacu? Kanat'ı gördün mü? Bagunze Kanati wamubonyera? Dore Kanati nguyu aba yipuye mu kigaca aho yiturije atiteza abantu tayagara. Melissa aramukurikira. Melissa avuye kuri Kanati ahita akinga imodoka. Neden aç? Kuki ngo uhamagara ntiwitabe? Duymadım. Ntabwo nayumvaga. Okulda bugün göremedim seni özledim. Maze iminsi nakubona ku ishuri nari ngukumbuye. Yeni gelen edebiyatçıyı gördün mü? Wabonye umwarimu mushya batwoherereje? Terör estirdi. Bilmiyorum. Yadutesheje umutwe. Mesela. Ntabyo nzi, nta nubwo nigeze mwiga. Uyu arabareba baramubwiye. Tamam. Melissa yamwiyamye kuri musore. Peki. Iri joro turi busohokane. Biz ayrıldık. Melissa njye nawe iby'urukundo twarabihagaritse kandi urabizi. Biliyor musun beni? Reka njyenyine naragukatiye. Öyle demiyorsun ama. Ntukajya umbwira gutyo nabi mu bantu ariko. Bile etmedim. Abantu njye nababwiye kuri chéri wanjye, komeza ubyemere kuri chéri wanjye utansebye. He nyagasani. Melissa kumbe İyi olur. Byemere ko twatandukanye tutagikundana, ureke iyo mikino, njye nawe ntitugikundana kandi umvire kuri izi modoka izi ziraduhenda. He, tinjira muri niyuzuruka 2019. Uyu arabibona, arabibona umusore ahita acaho yikubise cyane. Melissa burya nubwo avuga ngo uriya musore ngo ntimukamurebe ngo n'uwanjye turakundana, Melissa baramwanze baramukatiye. Ahubwo ni kumwe abakobwa batwizirikaho cyane cyane nkanjye, abakobwa banyizirikaho bangendaho. Abakobwa bazi ubwenge rega, bazi kureba umusore ufite gahunda uri sérieux w'iboga runasenga bakatwizirikaho. Ugira se bankundira ubusa? Yok. Ko batizirika se kuri ba basobanuzi bandi? Beraber oturacağız dedi. Mama wawe yavuze ngo iri joro muraza gusangira ibya nijoro mwese hamwe nka famille. Umusore ni umwana wo mu bakire, dore agataje atahamo, dore icyumba, dore amataburo aba amanitsemo nk'amwe Rwema ashushanya kabibona ya umusore avayo. Urebe. Face to face with the devil, and there's no way. Yeah! Yaje hano yishyiramo écouteurs yumva imiziki, urebe filime. Ese bimeze bite? Nakubwiye ngo turaza gusobanukirwa. Bwarakeye we, hagaragara bagonze matabaro ye ntabwo bigaragara. Ay ben çok özür dilerim ya. Hiç problem değil. Eski püskü bir şey zaten. Yeah. Selim ben. Ben der. Yeni edebiyat öğretmeni. Çocuklar arasında adınız hızlı yayıldı. Ya Murihangana. püskü bir şey zaten. Selim ben. Bayita Salimu. Yeni edebiyat öğretmeni. Çocuklar arasında adınız hızlı yayıldı. Izina rye ryamaze kumenyekana mu banyeshuri bose. Da ondandır. Ni ukubera isomo nigishije uyu munsi. Rehberlik öğretmeni. Njye rero ndi animatrice. Okuldan uzaklaştırmadan önce bana bir... Mbere yo gusura abana mu ishuri ujye ubanza umbaze. Keşkelere takılmak yerine Numve ni umugabo uri hano. muyduk? Reka tuvuge ko nanjye aribyo nakwifuje ariko sinzi ko bizakunda. Ni umugabo ufunze umutwe, ntabwo ari ugupfa kumubwira ngo ajye abanza kubaze mbere yo gusura abana mu ishuri, amubwira ati sinzi ko bizapfa koroha. Kitaplarında değil. Ama duvar yazılarında öyle yazıyor. Doğru. Gusura abana ndakeka nta gitabo birimo cya psychologie. Bir dahaki sefere bu tavsiyenizi unutmayacağım. Namungiriye nzayibuka ntaribi. N'abana basa nkaho bigize amadebe, iyo basohoye biba ikibazo no mu bundi buyobozi, abayobozi bakabona uri umusazi. Kuko aba ni abana bo mu bakire, dore umwana wo mu ngagari Melissa bose. Dışarı çıkıyorum babacığım. Papa ndasohotse, papa wa Melissa. Okul bugün biraz sıkıcıydı da. Ku ishuri uyu munsi hambowaga, ntabwo byari bimeze neza. Papa wa Melissa nawe umwibuka yari ari kumwe n'umuyobozi w'ikigo umunsi bagonga umuntu. Uyu mugabo ni nawe wivugiye ngo batange ruswa ngo bagende bayihende no stress. Papa wa Melissa, he ashinzwe iki mu kigo? Edebiyat hocasının baba. Papa wa makuru bashe gushakisha kuri mwarimu mushyashya ntabwo wamukunze wapi. Hocanın yerini tutamaz. Njye ntabwo namusimbuza umwe wa mbere. Niyetini bilseydiniz Ziya hocanızın. Rero ujye wumva ibyo akubwira uyu mwarimu mushya bazanye, uranyumva? Duydun. Umwana arasohotse kandi ntukererwe. Umwana yigize idebe, papa we nguyu. Ne diyorsun? Yo, papa wa Milisa. He! Iki kigabo cyibuke muri ya filime harya bayita ngo ikikororo, nanjye nazibagiwe. Mwe mperutse kubahayo muri Turikiya cyitwa Semari. Ya kigabo hano mu ngagari bari kurya, kumbe ni iwabo, ni iwabo wa Kenati. Bari kurya n'ababyeyi batuje bacecetse nta kavuyo. He! Dore papa na mama ukuntu barebana urujisho, kandi bari ku meza meza meza, ibiryo byiza, ariko bari kubiryamo babirebanamo urujisho. Hi, imvange yawe buriya kukaryamo mugasangiriramo museka kaba karuta bino byinshi birimo amahane. Turebe ukuntu basangira bameze. Hari undi waje ku meza. Uyu musore nawe yiga kuri cya kigo tujya tumubona, nawe n'uwo muri uru rugo menye avukana na Kenati. Ava yimereye nk'umudage. Rebe filime. Oğlum geç kaldın. Mwana wanjye, ko wakererewe? Muze yarongera ararya. Uyu bana bari kuri iyi meza bose barakaye, na mama afite ubwoba, bose menya muri uru rugo nta mahoro arimo tu. Ajya gufata ibiryo arabimena, amena ibintu. He! Vukana na Kenati uzera mureba kura amenyo. He, he! Kura iryinyo, uramena ibiryo, ibiryo byarabuze. He! Undi mwana mukuru ahita afata icyuma hano: "Papa, nzakubaho gukubita murumuna wanjye." Urugo rwo kwa Kenati menya ari ibibazo. Mama ahindukiye, umwana we bamukuye iryi, ntaryo mubonye rigwa. He! Papa uri muri uru rugo, dore umwana mukuru ukunda muri iki gisaza ubundi gikubita murumuna wanjye kiturenganya. Undebere filime. Uyu yararakaye ni Kenati. Kenati areba mama we: "Mama, mbage papa?" Umwana afite icyuma mu ntoki: "Mama, mbage papa?" Noneho mwiranduye: "Mwana wanjye, uyu mwana wanjye." He! Ya. Nawe watu. Ubwo rero iyo yari episode ya mbere, ndaje turebe na episode ya kabiri. Dukomeza kano gasizoni buri munsi muzajya mukabona kuri website. Avo. Imana ibamugisha, ndabakunda cyane. Ni amavuta. Ciao ciao. Amaze kwamamara kubera kuba Reka mbereke ya mavuta nababwira atuma imisatsi ikura vuba, igasa neza, ikaba ibyibushye ishashagirana, abantu bakajya babwira ngo uri umumetisi cyangwa. Bayita Avokeya. Ubu nawe watunga imisatsi myiza idacikagurika kandi igakura vuba neza ku bagore n'abagabo. Koresha amavuta yitwa Avo Classy Hair Growth. Ni amavuta yujuje ubuziranenge ndetse amaze kwamamara kubera kuba igisubizo ku bajahajwe no gutunga imisatsi itabereye ijisho. Ubu yageze ku isoko. Ukeneye kuyagura ubwawe cyangwa kuyarangura, hamagara 0784411949 cyangwa usure website www.avocare.rw. Nanone ku bagabo mufite ubwanwa budakura neza cyangwa busa nabi, tubafitiye amavuta yitwa Avocare Beards Growth, atuma ugira ubwanwa bubyibushye kandi burabagirana.